twongeye kubaha ikaze mu inshuti z'ikiganiro City Sports kuri 88 n'ibice bitatu City Radio, inshuti ya bose. Ushobora no kudukurikira wifashije murandasi kuri w'eshatu akadomo City Radio akadomo rawa, cyangwa se ukanyura kuri application ya Radio FM. Mugikurikirana buri munsi isaa 3 kugeza isaa 5 z'amanywa n'isaa 12 kugeza isaa 1 z'umugoroba. Tariki 24 Ugushyingo ni isabukuru y'amavuko ya Oscar Robertson. Oscar Palmer Robertson yavutse mu 1938. Yahoze ari umukinnyi wa basketball wabigize umwuga mu gihe cyo hambere mu makipe nka Cincinnati Royals ndetse na Milwaukee Bucks. Yatoranijwe inshuro 12 mu mukino w'ishiraniro All-Star Game uhuzaga uburengerazuba n'uburasirazuba bwa basket yo muri NBA. Mu gihe cy'imyaka 14 kandi muri iyo shampiyona nkuru y'uwo mukino, hari inshuro imwe yatoranijwe nk'umukinnyi wahize abandi MVP. Mu 1962 yabaye umukinnyi wa mbere mu mateka ya basket ushoboye gusozanya umwaka w'imikino kuri buri umwe akora ibyo bita triple double, arenza ku 10 umubare w'injije y'amanota, amarobo akoze ndetse n'imipira atanze ibyari bitego. Ikipe ya Milwaukee Bucks ifite igikombe kimwe mu mateka yayo cya shampiyona basketball yo muri Amerika imukesha hari muri shampiyona y'igihumbi 1971. Mu buzima bwe kandi, Oscar Robertson ni umwe mu bakinnyi bibasiwe n'ironda ahanini ryibasiraga abirabura. Mu 1980 nibwo yinjijwe mu nzu y'umurage n'amateka bya basketball ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe mu 1996 ubwo hatekerezwaga ku bakinnyi 50 b'abahanga babayeho mu mateka ya basket, Oscar Robertson yari kuri urwo rutonde. Igihembo kandi gihabwa umukinnyi muhanga kurusha abandi muri za kaminuza ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kitirirwa izina rye kuva mu 1998, dore ko ari nawe wegukanye inshuro ebyiri zacyo za mbere ubwo iri kamba ryatangiraga gutangwa. Yanatowe ku mwanya 36 mu bakinnyi bose imikino yose ikubiye hamwe b'abahanga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kinyejana cyose cya 20. Yanamamaye cyane ubwo yari umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe ry'abakinnyi b'umukino wa basketball. Mu myanzuro y'urubanza yashoyemo shampiyona icyo gihe mu izina ry'abakinnyi yari ahagarariye, yabaye intandaro yo kuzamura mikoro mu ndonke abakinnyi bagenerwa muri uyu mukino. Ishyirahamwe mpuzamahanga ry'umukino wa basketball naryo FIBA ryamwinjije mu ntwari z'uyu mukino kuva mu mwaka 2009. Robertson yaravukiye mu bukene cyane i Tennessee ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. We n'ababyeyi bibaza kwimukira Indianapolis afite amezi 18 gusa y'amavuko. Niho yakuriye rero anahatangira gukina umukino wa basket wafatwaga icyo gihe nk'uw'abakene ugeranyije na mugenzi wawo wa baseball. Kubera ko ababyeyi batari bafite ubushobozi bwo kumugurira umupira wa basket, yakoreshaga akadenesi mu kugerageza amahirwe yo guhamya mugatebo. Amashuri ye yayize i Crispus Attucks, iki cyari ikigo cy'abirabura gusa, yanahesheje igikombe cya shampiyona y'ibigo mu 1955. Ni nabwo bwa mbere byari bayeho ko ikigo cy'abirabura cyegukana iryo kamba. Muri uwo mwaka w'imikino banasoje bafite intsinzi 31-31. Ni umubare waje no kwambukiranya winjira mu mwaka w'imikino wakurikiyeho, aho waje kugera ku ntsinzi zikurikiranya 45. Robertson winjizaga ku mpuzandengo nibura amanota 24 kuri buri mukino. Yaje kuzatorwa nka Mr. Basketball umukinnyi umuhanga kurusha abandi bakiri bato mu ntara ya Indiana hari mu 1956. Ni nabwo yasoje amashuri yisumbuye ahita yerekeza muri kaminuza ya Cincinnati. Aho naho yashoboye kuzahitwa neza mu gihe cyose yahanyuze, ariko ikibabaje igikombe cya shampiyona begukanye cyari cy'umwaka w'imikino wakurikiyeho akiva muri icyo kigo. Kubera ko yari umwirabura, yararaga mu buryamo rusange mu gihe abandi bakinnyi b'uruhu rwera ku gihe cye babaga bafite ibyumba byihariye byabugenewe. Oscar Robertson yari kumwe rero n'ikipe ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika batarabigize umwuga yegukanye umudari Olympique mu marushanwa y'igihumbi 1960. Yari kumwe n'abandi bakinnyi nka Jerry West. Binemezwa ko iyi kipe yaba ariyo y'abatarabigize umwuga nziza yabayeho mu mateka y'umukino wa basketball. Yaje kwinjira muri basket y'ababigize umwuga mu 1961, yinjira mu ikipe ya Cincinnati Royals yahise namugenera ikaze ry'ibihumbi 33 by'amadolari nk'agahimbazamusyi ko yemeye kuyiganamo. Umukino wa mbere yinjije amanota 21 akora robo 12 anatanga imipira 10 byari bitego, ari nabyo byanatumye ikipe ye yegukana intsinzi amanota 143 bahuyemo n'ikipe ya Los Angeles Lakers. Uwo mwaka we wa mbere w'imikino yanahawe ikamba ry'umukinnyi umuhanga kurusha abandi mu bashya bayinjiyemo. Mu gihe shampiyona akurikiyeho, Oscar Robertson yabaye umukinnyi wa mbere mu mateka ya shampiyona basket ya NBA ushoboye gukora umuhigo w'ibyo bita triple double mu mikino yose igize iyo shampiyona. Ni ukuvuga ko yajyaga muri rusange hejuru amanota 10, 38 kuri we, amarobo gusubizamo imipira yari isohotse mu gatebo kabugenewe
yagenewe ku giti cye ku mpuzandengo ya 12 n'ibice bitanu no gutanga imipira ibyari bitego irenzeho 10 yabikoraga ku kigero cya 11 n'ibice 4. Binavuga ko mu gihe cyo cyose yari mu kibuga hariho abandi bakinnyi bari bakomeye nka Bill Russell ndetse na Wilt Chamberlain, yashoboye kuba undi mukinnyi utari abo babiri wegukanyeho ikamba Most Valuable Player MVP ry'umukinnyi w'umuhanga kurusha abandi bose muri iyo shampiyona hagati y'ibyo 1960 n'ibyo 1968. Aho rero muri Milwaukee Bucks yakinanaga na Lewis Alcindor waje kuzahindura n'izina yinjiye idini ya Isilamu ahinduka Karim Abdul-Jabbar. Barafatanije rero begukana igikombe cya shampiyona ya basketball rukumbi iyo kipe ya Milwaukee Bucks itunze kugeza ku munsi wa none. Mu ruhererekanye rw'imikino ya nyuma batsinze 4-0 ikipe ya Baltimore Bullets. Nubwo no ku kibuga bicaga bigacika ariko yaje kuzakundwa aranamamara cyane ku mpamvu zo hanze y'ikibuga. Aha rero hari mu rugamba rw'amategeko kuko yari we uyoboye ishyirahamwe ry'abakinnyi muri iyo shampiyona. Yaregaga ubuyobozi bwayo bwari bwarashyizeho amananiza ku bakinnyi barangije amasezerano yabo ntibashoboye kwivuganira n'andi makipe. N'imbago zaje kuzakurwaho rero ari nabyo byaje kuba intandaro y'amafaranga menshi y'umurengera abakinnyi benshi bagenerwa mu mukino wa basketball mu gihe cya none. Ni ku mpamvu z'uko amakipe ahora atanguranwa no kugira ngo yongere abakinnyi amasezerano asanzwe ataragera ku musozo wayo, ariko kandi n'igihe bibaye abakinnyi afite uburenganzira bwo kwivugira n'amakipe bakwerekezamo nabwo kandi ku kiguzi cy'umurengera. Aho asoreje rero gukina basketball nk'uwabigize umwuga, Oscar Robertson yabaye umusesenguzi w'umukino wa basketball kuri televiziyo ya CBS kuzageza 1975. Mu gihe ikipe ya Milwaukee Bucks yaje gukura nimero 14 yamurangaga mu zizambarwa n'abakinnyi bose bazayinyuramo, hari mu rwego rw'icyubahiro bamugomba kuko aribesheje igikombe rukumbi cya shampiyona iyo kipe itunze. Mu 1994 hari ishusho ya Oscar Robertson ibumbye yashyizwe imbere y'ikibuga cya Cincinnati Bearcats. Uyu Robertson yabanje kwamaramo bwa mbere. Robertson kandi mu mwaka wa 2015 yaragaragaye mu rubanza ariko baje gutakaza abifuzaga ko leta ya Indiana ho muri Amerika yakwemera icuruzwa ku karubanda ry'ikiyobyabwenge cya marijuana. Robertson rero ni umwe bakinnyi b'abahanga babayeho amateka y'umukino wa basketball. Amanota asaga 30 kuri buri mukino muri shampiyona ya mbere nkuru ya NBA bimushyira ku mwanya wa gatatu mu mateka y'abakinnyi bose bayinyuzemo kugeza ku munsi wa none. N'umuhigo kandi wo gusubiza imipira yariyobye mu gatebo kabugenewe batsindamo umukino wa basketball ku mubare urenga 10 muri buri mukino, wamaze igihe kirekire mbere y'uko ukurwaho na Russell Westbrook wa Oklahoma City Thunder muri shampiyona mwaka wa 2017. Mu gihe cyose cy'ubuzima akina basketball nk'uwabigize umwuga, Oscar Robertson yaba yarakoze triple doubles inshuro 181. Ni umuhigo rero yihariye kugeza ku munsi wa none mu bakinnyi bose banyuze mu mukino wa basketball. Robertson kandi yarazwiho n'andi mayeri yo gukanga azamura umutwe abereka ko yasimbutse ariko mu by'ukuri amaguru ye yombi akiri hasi. Ni n'amayeri yaje kuzanonosorwa cyane na Michael Jordan. Ubuhanga bwa Oscar Robertson nibwo bwatumye ishyirahamwe ry'abatoza umukino wa basketball muri Leta Zunze za Amerika ari we bageneye ikamba ry'umukinnyi wa basketball bo babonye w'umuhanga kurusha abandi mu kinyejana cyose cya 20. Mu gihe cy'amakuru Slam Magazine cyamushyize cyo ku mwanya wa gatatu mu bakinnyi 75 bihe byose babayeho mu mukino wa basket, hari inyuma ya Michael Jordan na Wilt Chamberlain. Mu buzima bwe bwite, Robertson ni umuhungu wa Mazeri Robertson ndetse na Berry Robertson. Afite n'abavandimwe babiri, Berry Junior ndetse na Henry. Mu 1997, Oscar Robertson yahaye imwe mu mpyiko ze umwana we Tia wari wugarijwe n'uburwayi bw'uru rugingo. Robertson kandi afite uruganda rukora imiti ahitwa Onsen ya Cincinnati, Ohio ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kaminuza ya Cincinnati nayo yamugeneye impamyabushobozi y'ikirenga y'icyubahiro mu bunyamuntu hari mwaka 2007. Ubwo yashyiraga ku cyamunara ibikoresho birimo imyenda yifashishaga igihe yari ari mu kibuga, buri kimwe cyaguzwe hagati y'ibihumbi 50 na 91 by'amadolari. Iki cyegeranyo wagisanga kuri YouTube channel Muramira TV, kandi ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubu wa mbere kumenya igishya kigiye kuri iyi channel, ube watanga n'inyunganizi. Dani abatari umuntu wa wina pe atari umuntu woroshye pe suwinaha Robertson rero, Robertson Oscar akaba yagize yubire. Oscar Robertson abantu bamenye basket niwe mwirabura watangiye navuga ngo guhatanira ko bareshya abirabura n'abazungu mu mikino.
nubwo yarakinye bikomeye hanze ariko no mu kibuga ariko no hanze yagize uruhare runini cyane ari president association y'abakinnyi ba NBA azamura imi niwe wagize uruhare mu kugira kuzamura imishahara ubu ngo bahembwa imishahara kuyiyumvisha babigoye pe Robertson yo yubahwe Oscar 24 ugushyingo ku 1938 nibwo yarabonye izuba ahitwa Charlotte wo muri Leta Zunze Amerika ariko kandi mu 1886 havutse uwitwa William Webb Ellis muramuzi se niwe wahimbye umukino wa rugby 1886 byumva abantu bataza kugira ngo nivuba aha urumva ko nuwa kera cyane William Webb Ellis no se nimuzi ko n'igikombe cy'isi cya rugby cyakindi batero bahereza ukapiteni w'ikipe igitwa kitwa Webb Ellis Cup bakitira rero uyu wawuhimbye Ian Botham yavutse mu 1955 umukinnyi wa cricket w'umwongereza nawe afite amateka maremare ariko ndumva ari ibyo byananze sport ku munsi nk'uyu 91 Monica Seles yabaye umukinnyi wa mbere w'umugore muri tennis mu mwaka umwe ushoboye kwinjiza miliyoni 2 n'igice mu madolari ntibyabagaho byari menyereye mu bagabo ndebera ko nta bandi bantu bageza anniversaire tariki 24 ubakinnyi bakomeye mbonabonye uzwi cyane wagize anniversaire uyu munsi nabonye ari Nabil Bentaleb abantu baramumenye muri Tottenham Hotspurs umusore w'umunya Argelia niwe nabonye uzwi cyane murebe no mu bandi bataramu tuba tugiye tuzi baba sportifu abandi bataramu bavuze kuno umunsi mu Décide de Dieudonné cyavutse mwenyemari yavutse aux États-Unis d'Amérique Décide de Dieudonné Dieudonné rwose mu bagabo baciye uduhigo yaragaciye uduhigo ariko mukimaza nuko abantu bahora bavuga ko tugerageza n'uwo inzego z'igihugu zose zakora neza ubona ziza zese imihigo ku isi yose siporo yacu buri gihe bibe kugerageza bafata mikoro biyamamaza bakavuga ukuntu bazatwara imidari igihe kikagera cy'imidari bakavuga ati tugiye kugerageza icyo kintu bita kugerageza muri siporo turakirambiwe ari abafana barakirambiwe n'abakinnyi rwose nta muntu ukwiye kuvuga ngo tugiye kugerageza ibiryo jambo tuzashaka irindi nyito kugerageza imyaka 25 ari ukugerageza ni ikibazo gikomeye cyane ubwo ni ubutumwa bwumvikana Décide abageneye aba sportif Décide de rero yubahwe pe wavukiye intyazo ngo hari ashenu isi no ushenu majyepfo Décide Donné le 24 novembre muri 80 imyazo y'uri mu karere ka Nyanza. Kaba yaranyanyagiraga cyane muri long distance muri za cross country aho hose marato ya yisi mu 2009 yarahabaye championnat yisi. Akaba yaregukanye za 10 mm mu mikino ya francophonie urabyibuka. 20 km de Paris. Aho hose yagendaga akora imihigo. Yigeze ngo giye kuvuga uziko muri Rems half marathon yigeze kunganya muhigo nuvuga ngo wana umuntu abafite record yiwo yiyo Rems mu France half marathon yagiye yo akora ibihe bingana neza nibyo urakoze umuhigo waho muri yo cyane amara Rems ni umuntu w'umugabo cyane Décide Donné tandukanye yigaraga ko nka metero 300 metero 500 metero 10 half marathon nuko yavugaga izabiri n'umunani 2007 yagiye acu duhigo ndumva muri metero 10 yiruka mu muhanda ari ufite uduhigo hano mu Rwanda uze kureba neza ko mbona ari rukanse uduhigo mu Rwanda Décide Donné afite imihigo myinshi muri metero 10 ubwo yarimo muri muri Vandame Buruseli ho mu Bubiligi yazikoze mu gihe cy'iminota 27 n'amasegonda 22 n'ibyijana 28 niwe ufite umuhigo rero muri metero 10 abanyarwanda bose babayeho ndetse no muri 10 mm ariko bari ku muhanda muri kilometre aho ngaho nawe yarabikoze ni aho bita mu Bufaransa irohane niba ari Rwanda Décide Donné burya ndawe ufite umuhigo wa 20 km ku muhanda hano mu Rwanda ibirometero 20 aho yakure de Bresen muri Hongiriya hari muri 2006 Décide Donné ufite umuhigo muri demi marathon numwe mu banyadumva ariwe munyarwanda washoboye kuyikora munsi y'isaha yabikoze mu isogonda 59 n'amasogonda 32 yabikoreye icyo gihe Udine mu Butaliyani
uno muhigo ubu ngo bukugeza kuno munota nta muntu aratinyuka gukandagira this is dedone rero yubahwe yigiza anniversaire yavutse muri 80 avukira buni inyanza kera hitwaga intyazo exactement aho yavukiye buhabo ari nk'umurenge nabonye bya hari ikintu nk'icyari commune cyahindutse nk'umurenge ari commune n'inyazo debera this is dedone ubwo rero ntiyiyime bamukubite otiede aho herereye aux États-Unis d'Amérique Ndebera ndebera niwa nta wundi ndebera nari mfite Jeff twitwa Rubayiza Jano na Izere Gandhi nwitwa Ndayisenga Gerard na nundi witwa Nkurikimfura Vincent ndetse na Muhuza Ngendo Olive ni benshi ngenge mfite komeze murebe namwe kugira ngo tuze kuwungikanya twite dukomeza turibanda uyu munsi kuri Derby bien sûr nta guca ku mpande gute na gute ariko abantu bagize anniversaire bose tubwira tuti mwinywere broke beer inzoga nziza hano mu Rwanda arahageze ni nzoga yo mwifuro yifuro byo bitaragabi abantu bajye banamenya no kuzitandukira ragabi n'izo nzoga zifuro ikaba ariko yo iri international premium saze ndizo ku rwego rwa mbere ku isi zidatera hangover zidatera umutwe ziryoha irayunguruye pe na yemendagije imana yinywe na Jean Paul Habumukiza bose na Justin Hakiri ndetse n'uwitwa Twize Imana Fabrice uramuzi ariko tarindi ku kazi twagize imana kapira Joel hadura itwa twagize imana kapira Joel nawe ntiyiyime Broke beer abantu mwese mwagize anniversaire turabifuriza kuyinywa inzoga ya 5% kuri concentration irengetse ariko kuburyo itagira uwikanga muri canette ndetse no mwicupa icupa rifunguzwa intoki ufite ukuntu karaga ukerekeza habugenewe broke yubahwe umuntu wese unywa broke beer agenda abona itandukaniro uyisomeza brochette ukayisomeza inkoko ukayisomeza ka katungo kayisomeza bivangi yajyaho ejo hari umuntu nabonye zimbisa no sheja ndetse fitikarito yaye na Mutabazi Sirasi na Ntaganzwa Davide na Mugisha Prosper na Bonere Nshuti na Kizimana Alexi abo bose na Grace Manga mwese mwagize anniversaire wabonye umuntu uyifite se se Jean Thierry oya wizeye Jean Thierry ari witonze ari umutipe bita Patrick w'umufana wawe Jean Thierry witonze wo murimo wapo Jerry ndamuzi ntayo nkwe yejo mukababaro ke janti ntago muzi shabine ari kuzikorera oya nari nyiri kuvuga Patrick yarafite ikarito urumva ebyiri za broke bia mu modoka arambira ati sinje ngena nafite ino karito mu modoka abayi wa kabiri nyuma ya wa muvandimwe ari ya kugihozo nawe imodoka irimo broke bia namubwe yambwiye ati niyo nzoga nywa yonyine yambwiye ati niyo nzoga yonyine nywa kandi kuko yoroshye kuyigendana na isemo neza rero Patrick rero katubusa na Princess Masi na Celine na Hayo Mehmet badu Sabimana Samson na Inosa twagira Yesu gahunzire nawe nizera kumeze neza munyaneza Alexine how are you nzuba Imana Sauda nishimwe Judith nyirishema Esperance abo bose muze kunywa broke beer kandi tuyifuriza isabukuru nziza zanyu mwagize mvutse tariki nkiyi kaba rero tubanezerere hamwe na broke beer umuntu wese ushaka kwihagarara arose mu gihugu ugacuza nawe ukunguka amarembo ya broke arafunguye muhamagara nimero yabo 0781585 8581584 iyo ni broke beer yubahwe nabagabo cyane yes na engine ndi chef w'umuji ubu buruka unwesheje kuri station ya Ingen hano iyi ariyo yose winjira mu mubare w'abanyamahirwe batsindira ibihembo bitandukanye buri munsi nk'amakarita ya essence amayinite yo guhamagara amafaranga y'ishuri amakarita yo guhahiraho kashi televiziyo moto za smartphone n'ibindi byinshi naye ibihembo nyamukuru cyo ni modoka shyashya ku bantu banywesha kuri za station za Ingen nabonye ari parisera kuri Ingen kwa gatanu wari bonye modoka witinda rero nawe nyweshereza kuri imwe muri station za Ingen nawe tsindira ibi bihembo bitandukanye ube chef w'umujyi nyine yanze kugura imodoka ubu n'abatsinzi kandi n'amabwiriza birakurikizwa si byo se kaniziyo imodoka yawe igeze tumu transfer ntibarayizana bambwiye ko izagera mu Rwanda mu ntangiriro z'uriya mwaka ukwezi kwa mbere Tom Transfers tubashimira namwe ntago yahitumye muri Tom Transfers kubo ntibatinda gutyo oya ntago oya bo baguha iyo ugendamo
kukorega imodoka abantu bose barabizi ko nago zita zituma gutumije imodoka hari procedure bicamo binabasanyire gushakira neza iyo wabatumye ariko ikiza cyabo baguhiye ubugendamo ariko Tom Transfers kukitwa apartment kukitwa amamodoka nabambere bakabona kaba kabiri n'abagatatu n'abakandi bo bambere nibo bonyine na apartment niho nagize gutya nkiraho vi muri apartment hari damu mwiza cyane aba abwira abantu ati ngiziriya zimeze neza cyane Bafite promotion muri weekend ubijyanye na apartment bishyira 1600 bita Beninka Adeline Kainamura abari bita apartment ni modoka ni cyo urumunye cyagira usubiye gusinya mutamu muri mu crossing ara mu modoka meze neza agenda gutya kwa Beninka Adeline Tom Transfers muri abangira mu modoka mwarakize mana irabakunda modoka rero urayigura bakabaguha ubugendamo ariko hari gahunda yatungi yawe kubera ko bagabanyijeho hagati ya 2030 kwijana bitewe n'ubwo kubw'imodoka nk'iyo wari wagiye ukaba usangana miliyoni 10 ubu ngo baragenda kuri miliyoni 8 ukayibona Tom Transfers mukomereza aho ngaho akabisa abanyarwanda bose bafite ubushobozi n'ubushake bazayo batungi yabo modoka Tom Transfers akadomora wa website yanyu na nimero ziba ziriho n'amafoto y'amamodoka kira kitu muri abagabo cyane tudatinze makonera abantu badutegereje ubusese ngo zikurira mu kimwe nawe ubonye muti ko nge nabonye ikipe ebyiri ziri gukinwa gen ino derby yaranyohe nababeshye yari irimo ibirungo byose byatuma iryoha ni imwe mu maderby umuntu wayirase wayihombye pe yari iryoshye imwe mu maderby amakipe no yafunguye agakina undi twajyaga tubona derby zibishye zirimo amahane ariko ku munsi wejo barakinye pe ariko apel iyo bibakarusho barakinye rwose yabantu buri muntu yagira uko avuga wenda duhere kuri voisine Wari mutisira ko muranshaka hiki Utubwira uko nyine wabonye ibintu Aha Analize zirangoye Urifashe Eh Match yari umuriro Usubwo kuki mumpere yewe Uyu arabanje kutubwira ati mutubwire ziri yambwa ari gahari security ari bari deliver agomba kuba umutekano hafi ugase niki abantu bashakishiriza ibintu aho bitari Nyine no umutekano ari gara haba huri abantu benshi kuriya umutekano ugomba kuba ariyo priority cyane niyo nimero ya mbere mbere y'ibindi byose twajya hariya tukaserebura ariko uri secure kugira ngo n'abantu babyumve neza kugira ngo uhere no kuri match y'u Rwanda na Uganda zari zihari kabisa warinjiraga keretse niba hari abavugaga batese ubwo ntizakuyemo ibiro ziwe nda bari bashyizemo abafeyeri ugasanga abenshi na umenya aricyo kibazo bafite Onese ko abakinyi baje nyuma zamaze kugenda ubwo wari ubikenyereyeho ku isogisi cyangwa hano hepfo mu majyepfo yeah, ariko niyahita tutanabeshyanye atsindagira abantu benshi babonye ra video baketse ko wenda ariyo mpamvu bazizanye ziriya mbwa ariko sibyo n'umutekano usanzwe hari ahantu hahuriye abantu bangana kuriya tunashimira polisi ihubwo yubahwe cyane polisi yubahwe ejo byari bimeze fresh kabisa byari sawa ndababaza Mubuze cyo mubwira abantu kuri match mwese mwanze. Cyane se nibitego. Duhereye kuri wowe. Mwimeraho. Abizo gomusha akomara. Nubundi murareba mukabona nubundi naho magaze. Nje ku ruhande rwanje. Ni match mu twatanye tubivugaho icyambere cyo nuko amakipe yombi yarakinye. Nta yagiye kwihisha. Yagaragaje umukino ikindi. Kibita discipline tactique. Umutoza Adire Radi Muhammad w'ikipe ya Peres. Kuko abakinnyi bose ba Peres konsinye wagiyemo wasimbuye. Bose bakurikije konsinye. Umukinnyi waba muriho aho ari hose. Uko ukora kano harasize umuntu wanyuranyije nibyo yaramubwiye. Yitunze hasi abanza umuntu ntwabonye. Ntabwo mwahabonye se harana Adire yahise umukinnyi wose ukuntu yarangaye gato umwarabu amurekurana ishoti yanamucenze. Yahise yitura Adire yitunda sabanza umutwe nkugiye gusara rongera arabyuka aramuhamagara Yes, discipline tactique kumutoza Adir ndetse kandi nkuko nari nayovuze hagati mu kibuga yari yahakomeje wabonye ko nkuwitwa Ruboneka Bosco navuga kuri wo omdi match ku munsi wejo yariye hagati arahatamira arahakacanga ikipe Rayon Sports haribura haba uyu Breze nishimwe utari uri mu mutsinzi nibo yerana Breze yashakaga ruje kuva ku munota mbere umusifuzi bombe bongereho ko umusifuzi ruzinda nasora ko bati sishaka kwiteranya n'abafana Hayo nkuha. Komeza ukibonye. Ntabwo se wibonye. Ako ibyo ntago nabibonye bivuga. Yarabaye. Uziko mwagira ngo ni mureba match. Na mbere yo kujya mu mukino nyirizina. Dushimire ko iyi ngiyi ibaye imwe mu maderby make
yarangiye nta mufana numwe ku ruhande witwaje umusifuzi nawe niyo yabakoze tuyere twaba ari duto tujyanye ariko oya ya contract yo yabo wa peri abareyo bababaye bakunda kuvuga yenda bakanahimba n'ibintu ariko kuri icuro nta muntu numwe yigeze uvuga izina umusifuzi mu kanwa ke guzindana nsoro Simba Honore na Juste rwose perfect na bagenzi babo babirebiriho rwose dukeneye umupira uri mu kurarama kumeze gutya kumenya ku mupira we kutaba ikibazo muri match kabisa aba bagabo bombi ko ari batatu ndetse na ru wari uri ku nk'umusifuzi wa kane bitwaye neza pe bitwaye neza ubwo rero wari urimo ntabwo mwabibonye se yashaka kubona ruje ku munota wa mbere harabateye umuntu niba ari umugeri be naha ngaba muvura umwanya mu misi preza meze nkaho musifuzi aramwegera amubwira ati urishaka kuko yawuteye prince ati nkiyame Breza meze nkaho uheranya n'abafana imatch nta gahunda mfite ya maruje Breza meze nkaho ari mikino ahitamo yo gukina Oya byaranagaragaye kuko coach yamukubiyemo ubona ko byagaragaraga ko agomba kuvamo gusa nkuko wari ku munsi wa Jean Fabrice yari yavuze ati umupira uraza gutsinderwa hagati Aperi ku munsi wa Jean yari afite abakinnyi batatu hagati yari Jaberi ari uwo ruboneka ndetse na Placide ubona ko Placide niyo ari gukora dati job kakazi ko kuvuga ngo nyine ninge ndi buhinge ahasigaye abandi bo baro ari box to box ngo arajya inyuma ubona ko rero akazi ke icyo bita gukasa kambivuge gutyo kugira ngo abantu babyumve neza ubona ko yagakoze neza bituma mukubura kwa Kevin ndetse na n'uyu Breze bituma Jaberi ndetse na ruboneka bidagadura uwitwa Isaac Nsengi yumva mu byukuri yisanze hagati nk'ururimi yisanze Kevin ntarimo kudefanda ntarimo kwataka yisanga Breze ntari kudefanda ntari kwataka Isaac yisanga ni ugomba guhuza abadefanseri be n'abataka ndetse no kudefanda icyarimo biramuca ni match yatsinzwe n'umutoza atsinda undi cyane muri rusange kugira ngo byumve neza nibyo turi kwita yo dispute urebye Adiri yari yabibaze Adiri yari yabirebye aravuga ati ni ntashyira abantu batatu hagati barimo byibura babiri bafite iyo karite yo kudefanda na ruboneka buriya ni bice bibiri afite karite yo kuba yakasa afite na karite yo kuba yakigira imbere rero Adiri ashobora kuba yarabirebye neza akavuga ati iyi Rayon Sport ya Kevin wizengurukaho turamuzi nta kindi akina ntago ari buze kuvumbura ni Kevin wizengurukaho asubiza udupira inyuma ku mpande aba ati byanga bikundiwe ntago ari treat ntago ari ikibazo mu gusatira arareba abona neza ko muvandimwe Jean Marie uruhande rwe ntago ari buze gushobora ombarenga aba ati Jaberi ombarenga muhengamire hariya ahasigaye Mediano urebye ya Rayon Sport niho ahantu umupira wakiniwe APR itsinda match kuri nkomaje kuri ibyo yaruvuze iyo ugiye kureba uburyo ku ruhande rwanje uburyo abatoza ndahera ku bakinnyi bari babanje mu kibuga ngiye kureba ku ruhande rwanje nasanga n'ubundi buri mutoza yari yazanye abeza navuga ko afite kandi n'ubundi iyo buri umwe aza gukurikiza consigne z'abatoza babahaye ikakona Rayon Sport ntago yari kwisanga mwihurizo nk'iryo yasanzemo ku munsi w'ejo navuga ko ku munsi w'ejo ikintu cya mbere Masudi Juma yabanje gutenguhwa n'umuntu wakinaga kuri gatatu ariwe muvandimwe yaramutengushye none we witengushye mujyanaga he urumva oya si ukuvuga ngo niwe witengushye urumva muvandimwe niwe nimero gatatu buriya kandi agiye kumushyiramo anabibona ko ameze neza mu myitozo urumva iyo niyo ntuza ya mbere navuga Masudi yagize ati yabayeho nk'utengushwe n'uriya mukinnyi n'abantu banabibonye mbere y'umunota wa 15 y'ukugera yari yamaze guhagurutsa iranzi kare ngo ajye kwishyushya sibyo kuko yari yamaze kubibona yuko muvandimwe arasa nkaho atari muri match ikindi na nabwiye ko Masudi azivangira ari usisaza ahubwo agasara ikindi navuga ikindi kintu cyaje kugaragaraho n'umukinnyi Muhire Kevin utari uri mu mukino nawe byaje gutuma ejo ku munsi ejo Muhire Kevin ntabwo ari mu mukino bituma na Breze nawe buriya Breze n'ubwano Breze ni umukinnyi ukina ikipe ifite umupira ntago uzamubona cyagihe murimo ikipe idafite umupira murimo gushaka baro ariko mu gihe mufite umupira Breze ni umukinnyi wagufasha icyo gihe rero umuntu witwa Kevin niwe wakaba yafatanye na Isaac mu kwambura iki mu kwambura imipira Kevin se wiyo karita arayifite biranga
Kevin ntabwo kintu yakinye ejo pe ejo byaranze ejo byaranze urebye nagutema ijambo bituma umuntu witwa Isaac nawe abamenase kuko ngira ngo niba munabibona nk'igitego na nge nabita nk'igihunga hare kuko nk'uburyo Isaac atanzwe uri ampira avuye mu gitego cy'ambere igihunga gute si nyine ni Kaneziyo nagoce mu ijambo uzamahanga agira igihunga iriya mace ejo turahangaha naravuze nti Masudi Juma nakuri kosa ryo kudakinisha abakaseri babiri biraza kumugora mu kibuga hagati impamvu nabivuze nuko nari nzi ko byanga bikunda Mediane ya APR Jaber umeze neza kuri ana ruboneka biraza kugorana na Rayon Sport iza kugumana baro idafite abantu babiri bafite karite zo kwambura umupira kuko byanga bikunda APR aza kubima umupira Keve na Brezi cyarimwe bombi nta nkuko byivuge nta muntu uzi kwambura baro nimba nta muntu uzi kwambura baro biraza gusigara amahitamo ari uyu Isaac Nsengiyumva mu gihe APR izagiye ifite baro biraza kugemera nkaho Rayon Sport ifite umumediateur umwe urumva kuko abasigaye bari guki bari bukina ruko Rayon Sport nyine ifite baro mu gihe rero APR yifite Rayon Sport yasigaraga ifite umumediateur umwe ari we Isaac Nsengiyumva abandi bari bameze nka red card ari niyo mpamvu navuze nti byibura Masudi naza gushyiramo undi mediateur ufite karite yo kwambura baragafatanya na Isaac bishobora kuza kuba balance mu kibuga hagati kuko aba bahungu bombi nari mbizi ko mu gihe APR ifite baro nta kintu baza kumarira Rayon Sport kandi byanagaragaye ibyo ku ruhande rumwe uvuga nibyo ariko nanone uraza kureba mu bakinnyi bafite mediateur ninde uri kuvuga ninde wari kujyamo nje ntago ndi burebe ngo ni none se ubwo ya erega arabafite nyine arabafite none se master ni araha master ni araha kugeza kuri ngura reka uri master ari master batwanye igikombe muri 2010 kangahe bari kumwe yarakinaga nimwe abantu mwavuze nari umugabo ntigahabwe nange naramuvuze oya ni mfuwe ntabwo yakaje nange naramuvuze ntabwo mbe yakaje icyo gihe oya reka basobanure kuri icyo gihe nje nubwo amasozi bya mwami 200% buretse fabu buretse 200% ndi kumwe nawe sibyo yuburyo yari yarinye equipe ye nubwo bya mwangi uri muri avugwa master akimara gusinya no mu mikino yagiye akina ni yagishuti akina hagati mu kibuga utinye ko master yaje no gutakaza umwanya ubu master sigaye abarwa mu ba defense nta none se kuri match ya Bugesera ejo ntabwo yagiye masimbu buretse nicyo yamushyizemo yamaze gutsinda uri muravuga uri muravuga undi muntu hari ni Medi aheruka gukina atarajya muri APR yamaze umwaka wose yicaye muri APR adakina sibyo undi ninde ndi murimo uravuga ngo master ngo ntabwo ngo ari umukinyi none se kandi nkubaze ubushize ejo bundi sezishize mbere ya match ya Rayon Sport na APR Rwabuhihi Placide uyu nguyu wakinye kuno mugoroba yari yakinye match ibanza kuri match ya Rayon Sport Seferi yahagaritswe byabaye ngo uwo munsi ahamagarwa kuza gukina umukino kuri match ya Rayon yes. Erega hari n'umuntu umuntu ashaka kuba atari no muri forume asanzwe akina se ariko ndakubwira no Placide ngize ngo uvuze ko ngo ari we wabazanye uwo munsi gusimbura n'ubu wakwanariza urebye wavuga ko ari umubakinnyi b'abakasire bo hagati bakina barandaka Ndabiga uka kwamukuye muri axe. Yes. Prasidi yamukuye muri axe. Uvuga ngo master kuvuga noza na n'uyu eto. Afite noza yarafite solution uko mu baraka vuga ati gukina ba double abakaseri babiri. Erega ikibazo mu kaseri ni na mwamubuze wari kwakira. Ndabiga kuvuga nuko yurebye ntago twamubuza ubwo we wawe. Uravuga ngo Keve akina umupira gusa. Kuso wari kwashyira umwavuze master. Uravuga muhire. Uravuga noze Yusef Ayub nawe nuko nguko ategeza baro. Ashaka kuyaka ariko ntago ari kenshi cyane. Nabonana nawe no gutegereza nuko bango nabatekinisiye kurenza ko babaza kuba ba tactique ahangaha rero icyo nashaka kuza kuvuga ni iki kuvuga ngo Kanaka ntiyajyamo cyangwa se Kanaka yakina ibyo ntabwo wabyitwaza kuko na Placide urimo uvuga wakinaga na Ruboneka ntabwo ari umukinnyi mwiza cyane ariko yakurikije konsinye z'umutoza n'ibyo navugaga hagati mu kibuga niho hantu ikipe ya Adir yarushije cyane ikipe akubwo uruboneka na Placide bamaranye iminsi bamaranye igihe kingana gute muri APR umva nkubwire fako bamaranye igihe kingana gute muri APR ngende ndimo ndabyumva ariko ku ruhande rumwe ari kintu narimo kumva uwo master twara mubonye mu mikino enejo ndi kuri match ya Bugesera arakinye bijya kuri ibintu atakore kuri match ya Bugesera ntagazaza kubikora kuri derby sibyo ntago master akinye kuri Bugesera ntago amubonye ajya amasimbura yakoze iki kuko amufatuka muzana hano akinisha abakaseri babiri sibyo kuri match ya Rutsiro mwishyuye ibitego bibiri sibyo
nicyo kintu nshaka kukubwira nje ku ruhande rwanje ariko rutsire yamwishyirega ibitego bibiri yahengetse umu defenseur yamwengeka muri axe nyina nibyo nkubwira sibyo ntago na munsi ribuza n'umuntu witwa Medi umaze umwaka udakina uvuga ngo umuzanye kuri derby sibyo ntago ribuza ne master byananiye bahinduye umwanya akajya muri defense ubasi no muri sport banamutanga ngano ku rutonde bavuga ko ari umu defenseur icyo ni kimwe buretse gatoya buretse gatoya impamvu bamugize umu defenseur nuko hagati nta mwanya afite sibyo nyine byo nabikubwira nakubajije imikino master yakinye muri no sezo cyangwa se kuva yagaruka muri sport kuko ari kumuza erega reka mbabwire mwishakishiriza kanizio ibintu uri kuvuga ibintu uri kuvuga urumva kanizio sinzi ko kurayishakira kuri master koko kanizio kanizio icyo turi kuvuga ibintu uri kuvuga urumva iyi match ni match yatsinzwe n'umutoza kuja abantu ujya gushakira hatari aho ngare niho narinjye kuvugira ibintu uri muravuga ngo umuntu ngo bamushyize ngo bamwanditse mu defanseri ibyo nta mukinnyi ugira umwanya umukinnyi akina bigendeye na konsinya umutoza yamuhaye yabivuze yakubwiraga ati niba narahinduye reka nguru urugero rworoshye reka manze urarumpa wavuze reka natwe tuvuge reka nange urwo rugero urarumpa reka nange manze mbikubwire impamvu nakubwiye kandi urimo kutuyobya regis urimo gushaka kukwepa ko Masudi ari watsinze match ibyo ntabwo ari byo nkwepa ikintu ndimo gukwepa ni abantu bari ni Fabrice na mbaraga arimo kuvuga ngo abakinnyi yakinishije ngo ntabwo ari bo yakaba yakinishije kandi byanagaragaye ko ariho yarushijwe aho turi kuba habaye ikibazo nibo beza afite ntawakanye ko yarushijwe yarushijwe iki yarushijwe n'umutoza mugenzi we yamurushije niwe wamutsinze impamvu rero reka nguhe umugero ariko twemeranye ko abakinnyi yakinishije nibo beza afite uya ntabwo ari bo beza afite biterwa n'umukino uziko yari gukinisha andi wese Brown ziko bajyaga bicaza aba Ferdinand bakajya bakazana Brown kubera ko bakina Arsenal reka muhe urugero rwa hafi waraye urebye umukino wa Chelsea na Juventus uriya mwana watsinze igitego cya mbere Traveri Choroba uriya mwana yakuze akina nk'umukaseri Thomas Tuchel niwe wamushyize muri axe centrale muri defense ya batatu wabonye ukuntu arimo kwitwara matche zimwe na zimwe nk'iyo Kante na Jorginho bafite ibibazo afata uriya mwana akamushyira muri iki mu kibuga hagati agakina nk'umukaseri izindi match akamukinisha nk'umudefenseur central ibyo ni ibintu bisanzwe umukinnyi ashaka gukina umwanya bitewe uya kandi ni umubenceri wayo ni mubi reka manze nsobanure ibyo mvuga Chelsea twabaretse muravuga ni ukuvuga ngo bitewe n'umutoza uburyo ashaka ko umukinnyi akina nta mukinnyi ugira umwanya umukinnyi akina umwanya agakurikiza konsinyi bitewe n'ibyo umutoza ashaka ko bakina uwo munsi sibyo niyo mpamvu rero kuvuga ngo master ngo icyo mbona yatsinzweho ndavuga ngo kubijyanye n'abakinnyi aho yatsinzwe mbere na mbere ni amahitamo no kumenya agaciro k'uriya mukino urwego rwawo ahambere muti ni hehe nko kuri muvandimwe yamwibeshyeho cyane bihita bigaragara mbere na mbere umuntu atsinzwe ko yanibeshye ku bakinnyi ko ari ku rwego rw'umukino atari ibyo uyu munsi hari abandi bantu bari bumufashe reka nkuye nk'uyu mugabo wa match yarangiye akarira ni ukuvuga ngo uriya niwe wagombye kuba yari umusatirizi wari wamubonye match irangiye sa nubwo abonaga ko uriya niwe mukino wo kwigaragarizaho kandi ahazi yagaragaye ko yari muri urwo rwego nawe yabyiyumvagamo ariko umutoza atari yabibonye icyo cyaba ari kimwe ikindi ni Masudi waje akavuga ati urumva hari abakinnyi nka Manase mutatu ntanyumva ariko Manase nko kuri match nk'iriya ukeneye umuntu ucenga akagerayo acenga abakinnyi nka bana akabakurura cyane akaba yacu ruhande rwe rwose akarudoda ku buryo umurenga atazamuka mu gihe Manase yaba hari n'urugero aho hantu rero niho yagiye atsindwa ikindi wiyoke kari wakoze rukirituma avuga ngo ndirukanye ngo kandi akamuntu abirukanye bose ariko bigaragaye ko manyamahanga yazanye ari babiri gusa bakina aronana n'uyu sefu abandi ari impfu waruvuze se wakaba yabanjemo nawe nyine urumva ariko ndakuri ku rwego rujya gucirira kugereranyije uyu munsi biba bibabaje kuba Rayon Sports yaba ifite abanyamahanga wenda batatu cyangwa barindwi ariko idafite batanu bakora ikinyonyo ku bakinnyi b'abana bo muri APR ku buryo ubona ko bari ku rwego rumwe ukabona ko APR barusha hasi hejuru ku ruhande rumwe icyo nge navugaga kandi niwe wirokiritiye ku ruhande rumwe nge ndemeranya nayo nizombwira ko niba ari wa wundi wari ukwiye icyenda n'indi bakinaga Steve wambwira ko ari umukinnyi kweri ejo nawe nagomba kuza kuyobora ikipe y'imfuwe muranseka nicyo kintu njyewe ikintu kimwe nshaka kuvuga kuri uno mukino nkurikije nuko nabibonye ikintu kimwe uvugaho icyo uvuga ati yaribeshye kuri muvandimwe ibyo ndabyemera ariko nawe wabivuze uti mutatu nta mwumva niba se umutoza niba umukinnyi atumva konsinye z'umutoza atumva taktike z'umutoza aramukinisha gute
Erega nanone tujye tubyemera wa mugani derby derby babirenze kuba umuntu yajya mu kibuga gakina. Babirenze nkuko wabivuze ni baba kinyi n'uwundi bumva consigne bumva tactique z'umutoza. Niba nkuko wabivuze wa munaga ntuza mbere yuko na Real Sports indi gitego apere ari kuri pressing iri kuri irusha irusha. Irumva ariko nabo ukabona harimo arabura cyakintu nyine cyo gutsinda tu. Kuko nta kuko na mbere ko Real Sports indi gitego nyango nta ni shot apere yari yagateye mwizamu ngo n'umunyezamu arigarure. Ntaryo. Ariko bari barimo bashyiraho pressing. Bamaze no gutsinda igitego umutoza yabwiye ati mutuzi. Agenda bagarura mu mukino kugeza bishyuye. Real Sports yatsinzwe reka tubyemere. Yatsinzwe nta nubihakana. Ariko nanone ku giti cyanjye nungu ndabisubiramo abakinnyi Masudi yakinishije nibo beze yarafite. Ibyo ntawe bihure twe turi kuri match n'urukuzo bidahuye. Nyina turimo turareba match sibyo? Ibyo byo kuvuga ngo yakaba yakinishije runaka ntuzambwira umukinnyi yashyizemo kuri uwo mwanya ngo amufashe ku ikipe ntoya ngo yari kuza kumufasha kuri derby ntago ibyo byo ntago byakunda nyine twebwe none se ibyo uri kuvuga ntawe bihure kuko kanizi uvuga kanizi yatsinzwe ibyo impamvu yatsinzwe n'uko yarushije n'ukuntu umutoza yinyuzemo reba ibyo yagiye akora amaramplasom yaba uwo breze urewo muvandimwe urebe giye baviriye kapitali nkiriya ya derby muvandimwe kwa kicice cy'ambere itandukana n'izindi zisanzwe ushaka kunanirwa gukina match ntoya ukora umukino match nini Park Ji-sung muri Manchester washaka kumubona kuri match za Arsenal urumva akaba yayikinya kayido da match ikomeye Ferguson akaba yamushyizemo hariya akaza ikintu cyo gukora akaza kwirukanka ikibuga cyose azengereza abakinnyi ba equipe adverse fata West Brown muri Manchester ntabwo yakinaga zino match zisa ushaka kutamubona kuri match Arsenal akaza gafata tsira akaza kandi ko kakamubura none ibyo bintu mvuze ibyo byose rero sinanabihakana Fabrice ngambwira uwo mukinnyi yasize hanze wigaragaje kuri match Capitale yari kuzana utari Kevin utari Blaise je nivyo nakutaka kubyeke nitakubwiye ngo numutoza umva umutoza ahantu yibeshye hambere none makubwire yibeshye kuri Sanogo niwe ugombaga gukina match urugero ikiri twabonye ko Sanogo kuri Sanogo yabisobanuye muri press conference wowe ubwo yabisobanuye ndiye yavuze na mabura kindi nagara mu bura kindi na mahomfu no kugira ngo yikure imbere y'itangaza makuru umuntu uvuye mu mvune nimo kaje namwe wogira rishisi reka nkubwire uvuye ngo umuntu uvuye mu mvune kuki kiragatabanjemo umva wogira rishisi kiragatabanjemo ntabwo yari kuziki ntabwo yari ku rwego buretse nahaze ntacyo yakinnye nibyo nyine aho poste ko umukinnyi rishisi bahaze ntacyo gusobanurira ngoma ya diri ngoma ya diri lag yabanjemo match zinga reka tubaze tugusobanura ariko nange banzureke mvuge kuri icyo kintu icyo yavuze yibeshye byagaragaye nuvuga ngo yibeshye kuri wa undi bari Erumaga asiga Sanogo byagaragaye ku kibuga nyine niko kandi byagaragaye n'umukinnyi yahoze ari ravuga ati byageze gutya n'ikibuga cyabigaragaje nukuvuga ngo adiri abo yicaje nitwavuga ngo akinishe mugunga akinishe rage ari nka twe twari twamushyize muri Pobe Brainap ariko ntiyamushyizemo ntiyamwibeshye kuko byagaragaye ko metrize abakinnyi be kurusha uko Masuda metrize abe nicyo turi kuvuga yes uyu mwana nicyo nagenderagaho ibyo kwanga abakinnyi wewe utararengaho yibeshye utararengaho uko bahagaze uburyo bari biteguye mu mutwe paraporo ya match ntago wafata umukinnyi umaze ukwezi mu mvune icyo kintu muzongera no kukizana n'umunsi wa rimwe umukinnyi yaza ko ari mu mvune ntiyari kuyageze hariya oya ntabwo rage atakinye neza kuko yari ari mu mvune oya mva mbanze nkubwire narebye washakira hanze kuba atari mu bukwe wenda no gutegura ubukwe oya rage rage ku ngoma ya diri ntago akunda kubanza mu twaramubonye twamubonye tutamubonaga mu mvune nasizishize na manje ya peri y'ubushize uretse n'ibyo manje ya peri y'ubushize rage neza n'ahandi hose ku isi akenshi umukinnyi uvuye mu mvune ntago uhita uza wabonye umukinnyi mvune ntabwo ari hano kuri match hari matches za Mikare babapimiramo abavuye mu mvune yigeze azikina yigeze akina match ya Mikare ninde cyane ushobora cyangwa se umyitozo akaba ari umupimira yakinye match imwe gusa mu bayagira ngo match Mikare none sino vuye mu mvune kucyaje agakina neza kurusha bari batari mu mvune yakinye minota ingahe minota 10 yakinye yarushije umusaruro abandi ngatubwire icyo yakoze yakoze iki yakoze iki yakoresha makudopi ari atanze igitego ntabwo ari we yakoreweho hari corner nk'eshatu hari kufura nka zingahe
rekereka imipira giyirenga bakano akenzi yanaze imipira nk'itanu iturutse kuri ruriya kuri protection yewe ntago match wayirebye uri muri babanyamakuru bamwe gusakuza bavuga ubusa hariya babatonto mariya ndagira ngo nkubwire yuko mujye mugenda wicare kuri match wikonsentre urebe match yakujyanye mwe kumuragenda mukagera abantu bagasinda abandi bagasakuza bikarangira muri konsentre kujya bajyana statistique ze ziri kugira mu mwaka kimwe sanogo yigeza akora hariya yakoze iki yakoze iki ishati yateye mu izamu yakinye ishati yateye mu izamu yakinye yakinye kandi ubwo hari yabakinye abateje umutwe nta shati yateye mu izamu Steve Rumaga yateye iriye mu minota 90 yakinye hari corner Rumaga yateje hari kufura yateje iminota 45 yatumye barenze barawunaga iminota 45 nimba yakabije akoze ku mupira makuru w'impfube nikanizi yose turamubonye cyangwa dushakishije aha nushaka kunyita impfube kabiri ariko ntago uzanyumvisha ibintu ntashaka ku bidashoboka irihe ko cyane akinjemo hari kufura nk'ebyiri zatewe nabi ari iyo ziturutseho ntagira ngo nkubwire ko imwe ari ikosa ntuzakiniye hasi nabyo warebye ibyo ariko ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki kandi atari urwego yari atari uruhande yari arimo akiniraho aho ngaho inzu kufura zabereye ni Makenzi wari uriyo ndavuga Claude mukanzana na Makenzi mwakumvise Claude ntabwo ari urwego aho yakiniraga aho ngaho inzu kufura zabereye Claude akina kuri gatatu none ni kuri kangahe byabereye ibyo byabereye kuri kangahe nyine aho kwa Claude hari byahabereye ndabyemera ahubwo nawe ntago wari uhari byabereye hehe Claude ari kureba Makenzi reka njye mbibabwira nyine wibyitiranya ni wowe urimo kubyitiranya uvuga ngo ntago ariko ruhande kufasa na Makenzi yagiye no bakuri kosa ryabaye hafi ku gice twakwita nko kuri 11 h'ikipe ya h'ikipe ya Rayo yahinduranyaga hose ajyayo indese indese no kuvuga ngo yari ku defend abantu batoza b'impfubi match ya munaniye baramurunguruka n'abiye akabije stadio sabafana barabaje kumushyigikira ntago mbyemera ibyo wowe niba byemera nk'umureyo nyine none se wowe nta kindi wavuga nka mukura oya mukura nta kibazo dufitanye nanjye nta kibazo dufitanye oya nka mukurije mite hano ni reyo na aperi mukura nta ihari ntago wabyemera nawe ibintu bya munyangire tubireke none turebe Ngo tubwire ikintu Masudi mushima kuri match y'ejo. Umva nkubwire. Tubwire. Umva nkubwire. Nge ntacyo mushima ntacyo mushinja. Ntacyo mushinja ntacyo mushinja ntacyo munenga. Ngaho ibintu bya ngire wo yarangiye. Umva reka sobanure. Ore wa mushinja giki? Ore wa mushinja giki no vuga ngo bamwirukane. Umva imikino yose atsindwa yose. Ore atsindwa imikino yose. Atsindwa imikino yose. Muri sekaje match ebyiri za nyazo. Usibye Bugesera yari yatandaraje. Oya, oya. Ngo namukura yaratandaraje. Sibyo yari mukoze ibiki? Ntiyani yinaniwe. Oya, nago yote yamutsi. Niwe sabwiye munyaza mukura mwarayibye ntago twayibye namukura ntago twayibye mukura yibye na penalty nabonye kuri mukura na penalty nahabonye reka na fabu nabavuge kanizio uravuga ngo Masudi ni impfube amaze kuzenguruka amakipe yose byaramuye oya ibyo ntago nahanwe oya ibyo yashinjaga ruswa ibyo ngibyo reka tubireke ibyo ngibyo rero indi ya Sadate yashinjaga ruswa niyo bavuga ko bamuteguriraga niyo mpamvu yatwaye igikombe yajya muri Simba bikanga akajya muri Kigali isoza ibikanga ajya Bugesera biranga ajya mu mashyamba muri Congo biranga mutoza umurimo uwo perezida utegura ikipe ntabwo yatoje Rayo Sadate ariwe perezida reka mukosore cyangwa ikintu nakubwiye ngo yari yareyo Sadate yashinjaga ruswa ariko na perezida utegura icyatumye atwara ibikombe use perezida ari perezida utegura ari mu perezida utegura reka mukubwire none kintu ibyo bya ruswa inzira yose yateguramo ariko arategura gute se oya gutegura ubaze ngo gutegura kagira inkuru nyine oya uwamugarura kongera gatwara igikombe yategura kagira inkuru uwamugarura nyine cyo kintu kimwe ugomba kumenya na perezida utegura na Masudi n'undi wese cyagacinya n'undi mutoza namaso yari kugitwara arimo wenyine mva nkubwire bari bazi icyo gukora Masudi yabiha na gikombe yigeza twara rimwe na rimwe tujye tunarenganya abatoza Masudi nta mutoza umurimo buretse gatofa buretse zamuye rimwe na rimwe tujye tunarenganya abatoza yatwaye bigaragara ko azamura umukinyi akina yatakaje amanota atoza academy yatakaje Masudi arazamura umukinyi atoza academy yatakaje amanota irubavu ntagari wabwiye bonere ngo yihe Nese na kuskwa kunanira niba babwiye bonere ngo yihe umutuku abakinyi niba babwiye bonere ngo yihe umutuku management abakinyi hari abakinyi hari ikintu wakora cyari cyo cyose ntube ntugira ikintu hindura ku mukinyi umva noneho ahantu kanizi yose imitekeze inaciriritse buri gihe ashaka ahantu hatari ho haciriritse wijya kurebera match nk'izi ni umutoza ujya kureba mu bakinyi ubyanze ubyanze yo byanze umukura amafite ramparasome 5 eh urategereza ko banza kugutera bingahe se kugira ngo uretse ngiye ikintu kimwe nkubwire Rayon Sports yatsinzwe nta ubihakana yes hatsinzwe umutoza mbere na mbere rero ku mutoza
niwe wa mbere ariko ikipe yatsinzwe ikipe yatsinzwe tari bunyumvishe bazi mutoza nabiri ikintu kimwe tari bunyumvishe none se yatsinzwe kunyumvisha ko ari abakinyi yasize responsibility zitsinzwe yejo azishira kuri nde umutoza banza umve regisi nge nakubwiye nti Rayon Sports yatsinzwe umutoza niwe ugomba kubibazwa niwe nyirba yazana wivuga ngo ugomba kwibaza yatsinzwe ariko kubaza kuko wabimuhirikiyeho niwe okay niwe ariko nakubwiye nange ikintu kimwe utari bunyumvishe nibyo batsinzwe ariko abakinyi akinishe nabo ibyo byabakinyi aho nikanze nkubwire kanisha uzise gutoza ubundi gutoza answer no kumenya nababa bashaje babagize gute kumenya kubyaza squad yawe rezisirizo none se niyo nibwo buhanga bwo mutoza kanizo siravuga ngo bakinyi warafite ngo nabo hari nabandi bari bahari bari cyo kuri bench ntabwo ari 11 gusa bajye mu kibuga nabandi bari bwagomba kuba basimba burese gato nkubwiye ngo urugero ko niyo mahitamo ye mabi umutoza yakubise undi mu mukino we uyu munsi yase ko Masudi uri kuvuga ari wowe wariko nanje nundi wese ariko twibeshye twabanjemo mugunga yivi twabanjemo nabyiringiroraga kugira ngo byumve neza ariko umutoza we w'umuhanga kuri iyo match uzi abakinyi b'urwego bariho yabibonye neza yabicaje bo twatekerezaga nk'intwara pere kugendera watekereza ko ashaka azanamo za nkoko ni iki byose watekereza ko Adira ashaka kuba yafata mugisha Jibya akamubanzamo reka watekerezaga hari mugunga yivi ariko yamushyizeho kandi ibyo yamusabye arabikora yes ku ruhande rwe ni ndamuzamukanye ntawe kandi nawe yazamutse anatera mwizamu icyo kikoreka umutoza uzi kubuza gupanga ikipe taktika akazidoda ikipe yose yakubitiye mu mukino wayo rwose nukuvuga ngo urebe ku gitego cyawonana na Yusef nyuma yaho umbwire iminota yaciyemo ni wange kubona abakinnyi babiri usibye Yusef wakomeje kujya agerageza akagira ibyo akora ntabwo mugeze ni nawe narindi video ntabwo ari ngo ni ibintu bari bashushanyije nguvuga ngo barushanyije ngo ahushije igitego cyabazwe nyuma y'igitego bakajya bashakisha sa centre zo muri segiteri bavuga ngo hashobora kuba hari umuntu umuntu agakata centre nta muntu uhari bagasanga baba type mu rapeli b'inyuma bahagaze neza twari we tuvuga ibindi ngaho mbwira umunyezamu wa Pele tuvuge ko hari parade yakoze iyayo rwose aha rero no kuvuga ngo umutoza Adir yakoze akazi yatsinze undi mugenzi amwereka ko batari ku rwego rumwe Masudi nashaka agira kure nta muntu muri 70 wo kuza yambaye ubuntuze bugiye guturika ahubwo ibintu ntakura muri kariyeri ntakura no mu buzima busanzwe aracyari umwadorisi oya reji imyambarire ni byose birajyanye byose private life y'umuntu ku kibuga oya umva nta mu star cyangwa umuntu celebrity cyangwa uwo bita ngo ni opinion lead umuntu ufite ugaragara muri mwizina rya benshi oya ibyo ni ubuzima bw'umuntu kwambara kumuntu nawe hari umuntu udakunda ngo turabona nawe hari umuntu udakunda imyambarire yawe n'urugero nange nanenga bizaba byumvikana ndo ntago afitana ariko uko kunenge ibyo byose rakara ntibibaho nibikibaho birabumbwambarire bitahuye oya nje ntago umuntu abundi abatoza nyirizina ngaza bizabire bikoze iby'imyambarire ye ni private life ye ariko atise mu appel yaje ma training y'ikipe ukabona ko koko bimeze yambaye ma training ngo ntuzi nibyembaye nibyo ari coach wa appel seri yambaye training ntago se mu bwo sit je ndumva namo bonya yari yambaye ishati n'agapantaro umupira nagarese ishati ijya gusa nk'iya Masudi just byajyaga gusa cyane. Oya nyine site ivuge ko ibyo amasuku yambara n'umupira we yari yambaye umupira ujya gusa umuhondo nani panaro y'umukara na pantalo ariko atirisite ariko ukabona ko ari presentable yavuga ijambo imbere y'abantu oya Masudi wari wambaye neza kuruta Adiri imyambarire y'umuntu n'ubuzima bw'umuntu n'ahantu bihurira ibyo Masudi ni umusitari imyambarire se bihurira hehe imyambarire byo bihurira nkwereke ko Masudi nta kintu na kimwe cyangwa yambara imyenda ijyanye n'uko abyumva mu mutwe we tugiye no kwambara Masudi yari yambaye neza kuruta ari umuntu wambara imyenda urumva nyine icyo ndi kubabwira umuntu yambara imyenda ijyanye n'imitekerereze ye nakubwiye ngo muri Simba byaranze Bugesera byaranze ibyo kujya mu buzima bw'umuntu private life bafite n'ukuri hakiri kare nabivuze ataranaza no muri Kongo byaranze n'ahandi hose Masudi si umutoza mbivugize ukuri ni umuntu wa arrogance w'imbere y'abakinnyi yo gukora ibintu bidahuye birabikora ba muri inyo bari baratwaye ibikombe mwinyo rubanje atwara ibikombe atwaraza Champions League amara imyaka 9 adatsindiwe mu rugo agira ate yarangiza akajya kora za interview yakajyaza akareba gutya umutoza mugenzi we cyangwa akareba abafana akirukanga ku kibuga kubera ko hari ibyo yasasiye undi ni zero nta kirabikora uramushinja ko yavugishije ukuri niba yavuze ko Rayon Sports nta bakinyi ifite yarabeshye ibyo bivuze ryari akiza
Ikibazo cyabaye ntabwo ari uko aperi rusha bakinyireyo mutaza kubesha abantu niba yanabivuze n'amahomvu nabivuze oya ntabwo uyu munsi ntabwo wambira ngo ibyo nabyo yavuze Leon ifite umwe mu defenseri babahanga muri no champion Rwanda ntifite Mackenzi ku experience uwe mu defenseri w'umuhanga wa mbere mu Rwanda umbwire ni experience yabo nifite Blaise na bahamagara mu national Blaise n'uyu nguyu Kevin kapiteni nifite Onana tubona ko no mbavubi uyu munsi ari kwa bose n'abashimye kwishima nifite Yusef ni Blaise na Kefe mwamuvuzeho gutema mu gitangira nyine icyo twavuze rero umutozo ubuhanga bavuze ngo niba abantu babaswa Blaise ntibavaga no kubanza mu kibuga ni kivuguruza tubeshera nta muntu ugeze ukoresha iryo jambo twavuze Blaise mwavuze ko bataka banje bana banje mu kibuga ngo ntabwo bakagonje kuba babanje mu kibuga turabaza ati ari kubasinya ari kuza master nibeshya siko mwivugiye ntabwo twabivuze ako si umudefenseri wa mbere yabaye umuvuze kanisius abo ba master wivuga urumwe mu banjye amakuru birirwa inyuma y'abakinnyi basangira bagira gute ibyo bavuga ibyo rero ibyo abakinnyi umve cyane urumwe mu bantu birirwa inyuma y'abakinnyi kuri ku mabuno yabo niko bivuga sindamubonana na master rwose abo bakinnyi rero wiza kutubwira ngo ni ibitangaza nakubwiye ngo urebye izina ku izina urebye izina ku izina urebye izina ku izina Rayon Sports yari ifite abakinnyi bahamagarwa muri nationale bagize iki ariko nta mukino bagaragaza batatu noneho atari bavuga bose reka nongeremo abarenze nationale nk'aba babara nk'uyu mwarabu ahamagarwa muye nationale ndavuga bari barenze urwego rwa nationale ku bakinnyi oya nationale yanagahamagarwa mu gihugu cye n'uvuga mwavuze bahamagarwa vuga arahamagarwa turavuga bahamagarwa mu gihugu cye Maroc yarakinye umuntu igitego kuri buri mukino Kaneziyo Kaneziyo abari ugaragaje ubufuge bwawe none ntago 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 twemeranye ko kwemeranye ko umukinnyi Maroc idahamagara utari kugira ngo gukinira ikipe y'igwa Maroc ariko arenze umukinnyi uhamagarwa mu mafuta kugira ngo byumve abo bakinnyi tuvuze ntago duhakanye umuraperi babanza aravuze ngo muravuze ngo kugira ngo byumve ufite abakinnyi bose bakina muri national ntago duhakanye ubuhanga bwa ndababwiye ngo buretse nakubaje ngo ufite abakinnyi bane ahamagarwa muri nationale kuzumbira ku munara wo muri Maroga he mukejo iranzi no mukejo ekipe ahamagarwa he ntabwo ari tayaringa iranzi no mukejo ekipe y'igihugu ahamagarwa muri nationale izi yusi ashize imyaka ingana ahamagarwa niba ari byo na Mackenzi n'abavuga ngo sugira mvuga ni sugira ko ari amazi gihe adahamagarwa unahamagarwa he ekipe y'igihugu ariko ni wa nationale uretse nagaruka mwavuze imyaka ingana ekipe y'igihugu nagaruka mwavuze uretse ya interview umenyere nawe wayizanye azaravuga ni nationale niba nkenera ndahari ariko nako yamuhamagaye ubanza ndivuga ngukire iranze ashize imyaka intanu mu ekipe nationale sibyo nabaje Fabrice abakinyi bane bahamagarwa muri nationale babuze navuze bane witoze nababuze kuzumbwira umuntu wahamagaye muri 77 kanezi unatuge nawe abone n'umwanya wo gukina muri yo nationale none utangiye kwiyiringa ariko usemwa oya yigezemo ntarayisezeramo ugura umwarimu rero warayisezererwamo umuntu akoje ativuga abakinnyi bane bahamagarwa umuntu akavuga uwahamagawe watanga amaro cyane yego rwose apfa kuba afite cap si nationale akaba akiri anactivite agikina atarari tayaringa anactivite muri nationale uwo mwanya rero masudi aza kwa rumuhanga
yarafite ubushobozi kuba kinyi bwo kuba yababyaza umukino unogeye ugatsinda nkababeshye ariko ntacyo yakinye ni Masudi yatsinzwe yatsinzwe yarushijwe murabyemeye noneho ase ni ndo wabihakanye Nikomereze rero niba mubyemeye ikintu twahakanye dukomeze na voisine no buryo muvuga ngo yibeshye ku bakinyi kandi abo yarafite ni bariya ibyo bamuhaye ni Makenze yarasezeye mu kipe y'igihugu arahamagarwa se ubwo rero ya nyina ariko ntarase ariko ikibazo nabaje cyabana ne mukina ubwo numuneho abakinyi bariyo muri rusange nitwavuze ko ari babi nta musaro batanze kubera ko nta mutoza bafite uko oya ntago mbyemera Kinjire gato mu isaha bamwe twemeza ko ari umutoza ariko ahantu hose ku isi insinzwi ibazwa umutoza kuko abari muri izo nshingano aziko ikizavamo ariwe kizabazwa ari umukinnyi uhawe ruje nka kuriya kwa Magwaya si uba bimutumye ariko bikamubazwa agahita yirukanwa ahantu hose gutoza ni thankless job na kazi bisaba ngo we kuri pressure waba mu ikipe nkuru ho nk'izi za Rayo zamenyereye ibikombe ntabwo byumvikana mu mikino ine Rayon Sports imaze gutakazamo ibiri n'igikombe kirebye nabi yakibura mese nateganya ko utitsindiye mukeba uzamutsinda ryari ko nkurikije ko Adiri yavuze usanga ari reality ubwanga muri champion y'u Rwanda ni gutsinda kuva ku mukino wambe kujya kuwa nyuma Adiri ndumva ari sezo ya gatatu ntawe uramutsinda ni mikino itatu atangiye ayitsinda bivuze ko tayari rero mukeba wihe byose Rayon Sports bamaze kumukubita nkeka ko bishobora kuzagorana hakaba rero n'abakinnyi bagiye bigaragaza no ku giti cyabo abatoza tubivuyemo twemeranyijwe ko umutoza yarushije undi ubuhanga amurusha kumenya nyine kubyaza umusaruro nibyo twaze tuva kuri Didier Gomez ni umwe mu batoza batwaye shampiyona y'urwanda nta bakinnyi afite afite abantu bari tayarinze siwe ntuze ni wasimburaga Sekamana ni wasimburaga Maxime we nyine wagasimbura Sekamana Maxime Leandre nitwaye Sekamana Leandre umutoza mutoya ariko igikombe aragitwara muri ryo yari bayeho nabi binyanze murabyibuka ariko ubuhanga ni kura nyine kugerageza kubibyaza umusaruro ukadodaduka ukabiboha siko navuga ariko ugapfundikanya hakavamo ikintu kizima ugatsinda diversaire uyagutsinda wa mutsinda watemiza muri mwe gusa handi wa defense ibyo nibyo mu nyinyo babwiraga ko bavuga ko defenda ko ubwo ngubwo amanota atatu nyabonana simba nabatsinze nabyo Thomas Tuchel ni mugoro yavuza bati baravuga ngo ura defano base nda defana nkatsinda Juve bine byose gusa icyo twavuga nuko derby muri rusange se classico muri rusange ntabwo ikinwa ahubwira tsinda exact type ya pen ibyo yakoze yayitsinze icyatumbe nuko icyo nabonye nuko irakumve kwe gukubitwa igitego ku minota uyu munsi bana usubiye muri mukino yakugira gatsinda cyane kugira ngo byumve neza ivuga ko batari ibyo none ntago wabihamye yampaye ya kubita ka umuntu usanuye ko kuno tambere kugeza kwa nyuma nta mukino sanundi ariko hagataho hakaba hari abakinyi bitwaye neza wo kugiti cyabo bari ala hotel abenshi biganje muri Rayon Sports kuyemo Onana na n'umwarabu mumbwira undi muntu muvuga muti yari ala hotel aya Yeah. System bari barimo yatumaga batsindwa nabi cyane baza hano byageze bakitangira passes zibatsinda ari bakinye twajyaga twemera Makenzi ari mu batsindisha igitego niyo nkwita ngo chaque pour soi Dieu pour tous ni mukine buri wese yirwarize kuko nta mayeri yarahari nta mayeri yarahari mpanga urugamba rwejo wari utomoye bari bafite no kwizera uhanga bw'umukinyi ku giti cyo abakinye bagiye bagaragara hari nka Omborenga fitina rwose uruhande rwe nta muntu wahanyuze ahubwo usiyeretse no kuhanyura kutahanyura no kuzamuka kuna agenda ndumva ari mu niyo mugabo Claude ntabwo yatumaga Makenzi nta centre ahantu byari bitangiye kugira ni ha wa mugabo ngo ni Sanogo atangiye kwinjiramo yatangiye gusa no kujya imipira ikaharengera myinshi indi habaho na kufura nk'ebyiri hakufura yavugaga ni andi Makenzi bamuturunye hejuru ariko saho aho ngaho ni ku ruhande rwo hino hari ruhande rwo hakurya vya ipirundi niho iyo twavugaga yariri Yusef nawe ntiyatengushye yerekanye urwego rwe rw'umupira kutavuga Onana nawe jewe nkurikije appel de balle yakoze niyo buhanga rwose ubundi urebye Rayon Sports abanyamahanga ifite Yusef Onana bamaze gukonfirima Jaberi yari kaganga hariya hagati asa nkari we duwaye rwose mu kibuga ruboneka ni ibindi umdi match rwose ndumva jewe arabona bonye kutavuga noze kutavuga Prince Burege nawe yateye we muri defense hariya yawe kinye pe k'ibyo nguko
ariko nabantu badukurikira baza kutwunganira harababonye match yabukino muri televiziyo ndatekereza nabafana benshi abatengushye ku giti cyabo nabonyemo nka Isaac uburyo bamuvuga gasenga yumva sumwe vuye Uganda sha nta kintu yakinye pe nikibuga niwe cyapfiriye no mukino wakabe nanjye ntengo harabakimye ubwo mutoza we nibindi bindi nibo umuntu atangiye akurusha karangiza akurusha uri mushakisha ngo rero kwabona iki tego cya bamuvandimwe n'impfube zujuje ibyangombwa muvandimwe yatinze sizi kazanasubira mu kibuga noneho biragoye ariko muri rusange n'abafana ku kibuga bajyanaga na ambiance cyari biryoshye ari abareyo nuko bapfubijwe ngira ngo yo baza gutsinda mwari kubona ibindi birenze mu bakinnyi bitwaye neza kutavuze iranzi ko kuva giyemo rura ruhande rwongeye rwakoze cyane nawe yagerageje rwose kurikije agaragaje experience ye yagiyemo kandi abenshi bari bazi ko ashobora no kubona ikarita ariko yakinnye bya kigali kuko derby nk'iyi niyo ahubwo nayo amukina ashobora kubona mbere y'igihe umuntu uza urwego rw'uyu mukino amfite ni masudi wakinisha abakinnyi bagira ngo si wo batoje bagira ngo bahuriye ku kibuga niko bimeze reka tubyiye hari izindi mato bahugiye mu ntuze muri konsiyo fiziki kuziko baba ngo barimo baraterera imisozi za Shirongi iminsi yashize ejo bundi ariko nkeka ko mu gihe barimo batira Shirongi apere yahugiye muri tactique ariko tugomba kwemera nge nabuze nabigarukaho kuva kare ipe yatsinzwe sibyo kandi yatsinzwe nawe kuki udashanga abantu bidibate nyine banza wumve hari umwabaye oya so kujya gushakishiriza hanze sibyo ikipe yatsinzwe ubu yaze kuba ari aperi ariyo yatsinzwe ari gushanga tumari saha n'igice wumva nayimaze kuri aperi yatsinzwe urumva yari kije nayishize bamubwire reje aperi yatsinzwe inarusha reyo nta utabivuye ibyo bindi kuba yatsinzwe nuko umutoza yarushije sibyo ariko yarushijwe nuko ari umuso paraporo ya mugenzi we oya yes ari abundi ari nk'ibintu kuko nge ikintu nge ntago mwumvisha ikintu aherekare ngewe nkomanta ntemeranywaho nama kuba pe yatsinze pe inarusha reyo bigaragara buri wese ariko ibintu mwazanye byo kuvuga ngo Masudi yivangiye ibiki n'ibiki ubwo ntiyivangiye abikoze neza bariya nibo bakinnyi afite nta kindi yari gukora byaje umusaruro nyine n'abaswa bahuye n'ababarusha babarusha iki byose ubwo ntago byabaye ibintu bya ifu ntitukajye tubikoresha tujye tuvuga ku bintu byabaye Nesa hari umukinnyi atarafite hari umukinnyi yaburaga ntuza Masudi bari nibo beza benyine yarafite ndena niko byaza umusaruro nyine bamurushije yabaye umuswa nyine kuri match yeye ngo yese kuvuga ngo yabaye umuswa niyo yibanjije arutsiro nabantuza na APR yarafite abakinnyi beza kuri kuragira ibyago umusifuzi ntabe ahabaye twari bonye ya penalty mwebwe mutabonye we na voisine utashatse kubona nge nayo nabonye nayo wabonye nzi mpamvu nayibonye se ntago nibaza kumukura bayibye kuri match ya Rio bakanayiba kuri match ya Gasogi bisa basifuzi bose bazabiba mukura nyine nagira ngo warabirebe nagira ngo urirebe nzi so basifuzi ugendera muri polemique cyangwa niwe wirebera oya nge nararebaga na penalty nabonye ya mukura nta nahantu nabonye bayiba kuri Gasogi oya ndavuga kuri Gasogi niho habonye nge nariyo Match. Kuri prezije jo bundi igeze itari ziryo ariko nagwambira nanone umuntu arebye match kuri televiziyo ngo umubwire ko atarebye umupira ariko nakubwiye ko ari tarabaye ubu ngo kuki no n'abafana ba pena bo bigaragambye kuri ya mari kuri rakose rya mugunga bamutegeye mu rubuga rw'amahina iyo baza gutsindwa cyangwa bakanganya ari kubona ibikurikiraho kuko yari kuba ariyo ariko icyo twavuze byagenze kweza answer kuba batsinze ntako se umusifuzi yakoze ntabwo ikipe yatsinze ntabwo bigaragara hagari ikibazo kwitabaye n'umusifuzi wahanyanyaje kuko nakubwiye icyo gihe bagiye no kubigenderaho bavuga kuri red card igitmatch igitangira ya Brazil n'urugero y'i direct umugeri mu gatuza
nuko numa twavuze tuti kuba match yayirangije kandi karyo ikazamo ibirungo soro yubaho hanigerega namahirwa baho ariko amahirwe burya sekera uri tayari wiye wabyiteguye hagasekera buri wese wagerageje wari uhari wari tayari iteguye niwe amahirwe yageze asanga hari nyine ubundi Regis ariko iriya yo yariyo byagaragaraga namashusho asubije inyuma ni Samuel usa no ukwengo yatanze umupira nabi nkako kandi byumago yabigenze birangira amodeze kribuye kandi yamaze kumucika ubundi ikintu kimwe twemeranya ko mwe yakira bareye muri mu biki mwiyakire muzashakishiriza urumva nyine ega abantu bose nago bashimishwa ari bintu bizi sindumureyo sindi hazaba uriwe wiyihakana indese wowe kumusi wejo no shaka kwinkweza hatangizwa iminsi kose mundubaye mureyo nyine reka ngubwire kuva yatsinzwe mu gihe kwishimwe buratse mu gihe kwihakana yatsinzwe irushwa none wayihakanye imana ishimwe umukanyeza koko na match generation utayizi njewe uri mu bintu njewe umva impaka zicike ikipe mfanirazwe none ni Rayon Sports je n'amba ni Rayon Sports ejo rya Sindi na aperi kandi mbivugisha ukuri abantu hagati yayo na aperi yo urayanga ntabwo nyanga urumva ntabwo nyanga ariko aperi ntabwo nyanga ni ahubwo ni wowe wabuyanga aperi yite mafiri myaka myinshi cyane ni wowe uyanga nyuma ya mukura tipu faniraza oya yego na mukura yo nyine ni tipe yo mu rugo umva mbabwiza uko hari abantu bagiye bavuga bati gasoje sura yihakanye ntabwo ntabwo ndi umufana wa gasoje ndi umufana wa mukura urabivuze n'ikindi gihe tipe mfana ni imwe muri rusange kumuze navuka kwarebye match ndi wamuntuza guri kango naje mukino wiyakanye ikipe ye mucije mijisho ko yatsinzwe oya ni wowe njewe generation ndo yihakanye nakubaje fan club anga kuvuga reka nyikuvugire ese wayivuge erega nana ni wowe uva ngubwire nana ni wowe nana ni wowe mwambaje ibazo byinshi narushijwe ni mukura mwahimbiyeho iri penalty ko musayitiza muri rotu akanyoni bangana eh ubwo mwawe reka tujye twica mukura namwe akanyoni kabaruta kabadonzi nta kibazo ndabyemera nana byemera nanabyemeye oya abareye rero mwiyakire nta mutoza mufite ikomereza muri rusange nta bintu byinshi byo kuvuga ejo abarebye umupira mwiza nje no ku munsi wejo ndumwe abantu batemeraga diri ariko ku munsi wejo nsigaje kumwemera nanyemeza ngiye kumutega hano hamurenze nawe ubwe urwego oya mu gihugu arabarusha oya wamwemeye hano mu gihugu mumutege ahantu hamurenze ubwenge ntabwo niba kuvuga kuri Berkane ntimunyumve nabi ntabwo mvuga Berkane kuko Berkane ibyo inkuru yaba ariko yayitsinze ibyo rwose niyo nkuru yabihari niyo yabinkwe njyewe maje nshaka kumureberaho ni kuri match ya AS Kigali yawe yakuraniye ugiye kumutega indi ngiyande yawe birabananiye ugiye kumutega undi reka icyo kintu cya adiri ibintu byo gutega umuntu iminsi mu bantu bagiye bamunenga nubu kandi ndacyamunenga kuko ndabigendera muri context ya APR uyu munsi adiri hano mu Rwanda biragaragara ko abarusha bamwe bise ibyumweru bibiri gutoza waragenda byiga umwaka akaba kibura diplome yo ku rwego rwa rundi mpuzamahanga kafi ishaka ariko ari naho kandi turi kuvuga uyu munsi APR urwego rwo mu Rwanda nirwo ishaka niba ari urwo izarekeraho niba atari rwo rero niho tugarukiraho ngaho niba APR urwego nirwo ishaka kugumaho cyangwa irashaka kururenga ikajya mu rwego rw'uruhando rwa Afurika aho niho tuvugira rero ko nta mutozi ifite wo ku rugo rwego rupe cyangwa se abakinnyi bo ku rugo rwego tukavuga tutibongere inkorokoro naho ngaho tugarukira njyewe rwose ibyo rwose ndi mu bantu bamupinze rwose ntamwemera ariko ku munsi w'Rwanda se ku munsi w'ejo muri champion y'u Rwanda ku munsi w'ejo ko bebiratatsinzwe
naramupinze ukigira mu rushamo marukando rwa Afrika niho tabona ko atari ku rwego rwaho kuko atari na karifiye yabyo kandi akaba dafite n'intwaro nazo twemera ko n'abakinye afite n'abahanga ariko nago bamujyana amatsinda Champions League asigaje gushyira umusumari wa nyuma n'ose ari Sigali amaze gukina no kangahe umutsinze kangahe Jese n'ese wese yigeze ayitsinda nawe ntago arayitsinda nawe ntiyamutsinze eh ni nyine ni yo mpamvu nyine ncavuga ngo ushaka kuyimutega kandi itaramutsinze ushaka ko yifite bakinyi barenza bafite yee ngo icyane Kire ni byo rero ibyo njya kuvuga abakinyi ku rupapura niki byo ibyo nabyo ntimukaje urware yarucie kuko yabonye rero yari bafite ku rupapura ageze mu kibuga arababura urumva nabyo ntimukaje mu bivuga ngo urupapura kuko ejo kuko ejo gasogi resta yatwaye igikombe ifite abakinyi beza kurusha abo muri Premier League bose ejo gasogi nyina nshaka kukubwira nyine kuba ufite ikipe nziza no kuba watsinda ni ibintu bibiri ejo gasogi yatsinze Bugesera bibiri kimwe bya Djibril wavuye muri Etincelles wa Munyacad kiri wanzenze rwose nakomeje abu tunoneho ni huye nibwo uzabona ibyamukura dufana ntago bazongera kwibaza ku mutima ntago bazongera kura ntago bazayiba kuri iriya match oya niyo bantu ndakubwiye ko mukura ibyo twabinabivuze ejo ubu ntabyo kuzongera tubwo yibwe nuko ngo ni knockout no gukubita hasi kugikuta byemeranwe hano kutazongera kuva ko mukura bayibye nimujya mutsindwa uje wewe nkibi byare umva Rayon Sports uzabaze iri mu makipe yatangije mu byo kwiba umupira mu Rwanda barawurushungu bata uza reka nkubwize kuri football ndayikurusha wavutse nyireba ndawurushungu niwe muntu wazanye ibintu byo kujya bribinga abakeba mukajya gukina mu defenseur yakenyereye ho adakina muri gukina iki pisa nka ruje ngo yigishije umuntu abantu bamurusha icyo bizije izindi zije zimenya uko gahunda imeze zirangije zita zimuri cyane niyo mpamvu mutatsigira na rimwe muri ngo muri ibi ntabwo gesaranga baratwibye ngo ruvumbe mwagiye muceceka ubwo rero gasogi iratsinze wavuze ko utabona Eh, n'abuze ntabwo ruko ngo sinyemere. Yamukora nayo nabonye nge. Oya, nge yo ya Bugesera naranayibonye. Ariko igituma suvuga ngo sinyemera. Nge sinabaye nka ngo simbona kitaba, ariko navuze nti aho mugera namwe mujye mugererwamo. Ni ibintu byanyu. Wavuze ko karuta kandi kazaje kakamira. Mugira bamira rero nguko namwe mu mirizi. Bangana. Ubwo umuntu azajya honyora. Oya, wamira sakana umungana. Nagera hariya nawe mu honyore. Umva. Umira kuruta uya umuntu azajya honyora nawe nagira ahandi imbere bamuhonyora ahubwo diri abaperi bazamuzanire abanyamahanga b'ibikoko benye batari zino mpfube za wari niba ari waki wamubaye wa tembo wanditwa ndera we wa mutipe muri reyo niba ari tembo niba reka ndebe wakinaga kuri atakase eh itwa ndera eh Steven eh Ape niya kugura abanyamahanga ntizagura nk'abariye izaza abanyamahanga bazima ako subwa ape yagura umunyamahanga uzaba yaranabonye ibyangombwa hari umenya kiga ngibyo nguko ejo gasogi itsinda Bugesera kiri wanzenze ngira ngo nawe nuko ari Etincelles yibye nawe yibi Bugesera byarabaye akamuruta kandi kagenda kakamira ariko nawe ari kubeshya nge nari maze kureba match ze nka zingahe namubonye Musanze yamucangira azavuga ngo yaguye mu mazi kandi atari wakinaga wenyine ejo nabwo yari ku kibuga cye Rayon Sports imucangira mwarabirebye tukaberwa niba ari ikipe yaje guhangana n'iri cyangwa se yaje kuyubunane ariko mumegereje ihuye nadatsindirwa yo muzabimbazi hano noneho impaka ziracitse gasogi ryo igize 10 kuri 12 irimo kugenda yasarura mutabaruka mu gitondo yari Sheferugafa avuga ati ni gute gasogi ntari kubona mwayishyize ku rutonde kariyo ya mbere nabanze yitonde barankinga match days nuko ngo juru nirangire Ferugafa ari tarapudetinga nareke juru nirangire bazana ibintu bya pressure zitari ngombwa izo ni pressure zitari ngombwa nta muntu urankinga juru ne itunzi Nese ubundi gasogi iri kuwe nyine hari live niba ari live ranking yari hari barayibonye muri live ijya kwibaza muri Ferwa Formula za Sofa Score na za kibyose babishyizemo nabi screen shooting ati mungenje ko AS Kigali iri butsinzi kama ikafata umwanya wa mbere yavuga ati mbe nkungiye wo mu masaha ubwo gasogi iba ikimuye ibyayo ntiratsindwa jo wabaye na match ya Gicumbi na Kiyovu Kiyovu nayo yagize itya itsinda ikipe yo ku ivuko ryayo bura Kiyovu ikomoka hariya niko bayivuga igitego kimwe cyandi kimwe gusa kimwe ni icyo Kiyovu yari imerewe nabi ibyo mvuko ni shampiyona umunsi iri bukomeze amakipe ahangana
mukanya AS Kigali na Marine na Marine nuko natunguye isa 9 zuzuye nagiye muri betting mbona harakuri za Africa bet na zaki na za forza mbona bayihaye rimwe na 175 niruka bavuga nti nezi ko sanga ari nka 20 Oya nyine ndavuga ari no urebera kuko nkejuri bayikuye gatandatu n'ubwo ati subu ntibabyibeshyeho ariko birangira kuko ikubiswa bari batipe nabahanga uhuru dushatse wajureberaho equilibre y'amakipe naho natumwe Marine ariko Marine y'urucabana sane yigeze kubita Rayon sane yizikubiye umunani muri betting eh cyaje yahari iremera bya bitego biharimo cy'ababua shabye yari umunani nari amafaranga narayarije eh eh ubwo rero Aisi chigari kubundi kuri Marine cyaba nibyo ndi twose tuvuga Marine niyo bahanganya byaba ari ikibazo ariko kuri Aisi chigari tagira umutoza nge mbivuga cyirikare kugira ngo iminsi bitazaza ati nyamara gutyo ya nta mutoza igira ejo bundi bayingana twa twicanye muri stade kuri match ya Gorilla arimo avuga ati sezi tatu zagura nabandi banyamahanga barenza bandamubwira ni kibazo mwikirengagiza iriko wenda murasangira cyangwa mufite ibindi muhuriyeho bitari by'umupira Niyo mpamvu murimo ku defenda mushakira ikibazo muraza aho kiri mwikirenga mwihumiriza imbere yacyo. Ejo bazagira gutya bumve usanga ikipe zitangiye kubagwira tayari. Bati nyamara ati umwaka utaha yaba tuzazana umutoza. Ikibazo cy'i Kigali ifite si ikibazo cy'abakinnyi. Ngira ngo umuntu akiba nziza hagati ni hagati y'ubuyobozi. Bwana n'ubuyobozi kwanza ntabwo ari umutoza. Bwana ni kuzana umutoza. Ndumva ari ibyo ubundi yagombye gutsinda imace ana tanze ubutumwa ahabwo ikipe ya Kigali ntabikora ama record njye nicyo kintu kintungura ko ndumva ku munsi wa mbere ajya kubise espoir yitukubita Kiyovu 4 yitigaruka kuri ritime ya kimwe kigoranye uyu munsi ro Marine hari ndi match ya Etincelles iri kwa Etoile de l'Est hanyuma Musanze nayo irakira espoir Etincelles na Etoile de l'Est ubwo Jakagombye kubura uca abantu nta muha utasarura kuri Etoile de l'Est igikamba kamba munsi yahagurutse bizagenda bite nibi bizaba aha mache president yihaye ya sostener umomba ashobora kuhagwa ishaka kuzaba nka nusu Etoile de l'Est ishaka kuzaba nka AS Muhanga ano bitonde nega tubira nta mushinzi gusa abantu nyine hari na match ndikomeye ya Espoir na Espoir hano rwose nyamara irakomeye iriya match umbe ya Musanze undi Musanze yagahawe hamahirwe ukuntu ariko ikipe Espoir yamaze kugaragara nk'ari ikipe imprevisible si ikipe buri gihe wapfa gufata nk'isina ngufu witunireho yaba yasohotse ntihibera kaga yabiri mu rugo kanya mbonye witwa Ndimbati arimo kwifotozanya agajezi ka Musanze bati ndaba mpabaye nyishyigikiye nuko bihagaze turundi bwo no tuzandika ruko ariko tujyana muri hotline duka jambere ku ikosho bya sport cyane ejo nabonaga abafana benshi cyane bambaye mukara n'umweru abandi umweru n'ubururu bakwe muri hotline sport hariya rwose unyarukiye wakagubita jezi ukajya kuri stade wambaye jezi y'ikipe yawe ya iyo ryo reno ni iduka riranguza rikanagurisha kuri detaye abantu bamaze kurimenyera ni umukombe hano mu gihugu bacuruza ibikoresho byose bya sport ibijyanye no muri gym byose birahari no muri gym haba harimo ibikoresho byihariye buriye cyane utwuma two guterura imigozi yo gusimbuka bikibuka kuri biare amagare ibikoresho byinshi amakasi imipira yo gukina imipira yo gukina ubwoko bwose byo kogana mu mapisine inkweto zo kwambara mu mikino yose itandukanye n'abantu bari muri sport ku giti cyabo izo nkweto zirahaba cyane zimwe wambara ibana imitsi ikagororoka wumva duka hotline ibigo by'amashuri rero ibigo bya leta muri gane babambike neza ibana museruke mwambaye neza ku giciro kiri hasi kandi ya abangaba rero baherereye hano munsi gato ya biscafi y'umurenge wa Nyarugenge ujya cyangwa uva kuri feruje zo kwa gasasira bafite n'indi shami kicukiro sonatib kintu se wabavuga ko hotline sport bubaho nta kindi je nubwa mena bonye iduka riranguza ndi andi nakajya kwamamaza ariko arangura muri hotline narumi ya nuko rero ukeneye ibindi bisano ukeneye gutanga commande wahamagara kuri izi nimero 0788 35 45 45 hotline sport dushimire Gifankos Limited niyo societe rukumbi hano mu Rwanda ushobora kubaka bya bibuga bikoze muri gome ndavuga ibuga nk'e basket handball za vole raba
kise za atletisme muri sare cyangwa hanze hananyagirwa kandi biramba imyaka nyinshi aho ufite ubutaka niko nabyita barahubaka hose kandi kikazaramba ntibanahenda by the way niba bakorana n'uruganda Guangdong rwo mu Bushinwa n'urwo rwa mbere ku isi muri ibintu bijyanye n'ibi ruga ruga biba bisa neza aba directeur mwakotse ibuga byiza abanyeshuri bakiga bameze fresh burya ko kwiga gusa mu ishuri umuntu adakora sport yenyewe wabo muhemuki ariko none ashoye kubihuza gakina neza kiga neza nubwenge aramenya mu ishuri mu biruka genda neza kandi akanagira akanatega habirirega hamwe bishakwanga aka bonera muri sport iyi societe muyihamagare mwubaka ibibuga 08 31 41 63 nabagabo yes tumva mukanya twagiye no Champions League cyetse no hano mufite makuru ko Champions League tugomba kwivugaho hano mu Rwanda andi makuru avugara makuru mu Rwanda nuko hari inteko rusange yamukura Victory Sport he izaba ryari 17 mukora 17 uko ejo bundi ubwo ni nyuma yo kwiyunyuguza nde ubwo ni kwa gatandatu kwiyunyuguza adversaire fini mu gihe rero twavuga ko muri cyclisme nuko ari Tour de Tour Kigali gicumbi ugeze rirambabaje ihuranye n'inteko rusange hari rushanwa rya Kigali Gicumbi gusinya ku magare izana kwa gatatu nyine n'amakipe atandukanye nka Fly Cycling Club Muhazi Kayonza Saka irimo Karongi na Rukari yewe y'Inyanza neza bayitabiriye yego yo ni kipe chefu y'Inyanza Rukari Cycling Club yo yubaho Nyanza ko numvije muri sport se ntazindongera torwa cyangwa manda yararangiye yaratowe yarazime arimo tayari Nazamuri timus yarayizamura se imira hondaguraza cyangwa se anayihorera ikimeze kinara mu kicyo cy'akabiri umuntu azamura undi mukino ya ganza za vore za magara yungwe bavugaga ni vore yarazimiye ndumva Nyanza ari ya ekipe ya volleyball yaragiye asigaye football n'amagare yaje rero ubwo rero ndumva ari ibyo ngibyo kubijyanye n'amakuru avuga intanga mu Rwanda katuje mu karere nabonye general Muyenge Alexandre bamutoye se Oya ikoze ikigano n'abanyamakuru nka kandida rukumba arababwira ati njenje Mondial 2026 timuzayimbaze 2023 mu gikombe cy'isi Burundi hariya turimba Burundi bwacu nkora mutima muri vyose kubera ko bazaba bongereye ibihugu ariko batangiye oya yavuze ko ari tayari cyane nicyo kintu kinini mu byo yavuze kombe cy'isi yavuga na 2023 bagumye muri projet barimo bagumye muri projet barimo 2030 byashoboka ko mu bihugu 9 baboneka za Afrika tuzazitimbura ariko ikintu nabonye nuko ku ikipe y'urundi twiye kuza kwitonda kuko ndumva afite umugabo witwa ni Mutimara mu manager niwe uzana bari abakinyi batu abarundi bo abakinyi babo barabakurikirana cyane bari hanze karaka geste kandi bafite ukuntu bazi gukomveka umukinyi wavukiye hanze ariko bakabazi ko ari uwabo baramukomveka mpakaje babo barabayusufu n'abandi nabo bagakomveka abandi bariyo bashaka kugwa hafi aho ngaho kubera ko bagira ikintu cyo guhagacira cyitwa legends abantu bakacishije bajuma mosi bandi bose babaho hariya nibakomeza gukora ino projet yo gukurikirana abantu babo bakina iburayi byanga bikunda nko mu myaka 10 iri imbere hanyuma rero muri Afrika nuko twavuga ko ku munsi ejo muri Sebar izakinwa muri Kan y'umwaka muri Cameroon nabonye ari bare ifite amabara ya darapo n'ubundi rya Cameroon ifite ukuri design inze nka twa tujezi twa Cameroon ukuntu n'akabaro keza cyane ejo abonye ko twakinaga kuri FA Champions League nanga eh na peri bakinaga ya Champions League mu gihe Uganda yo ntabwo izitabira amajonje y'igikombe cya Afrika muri basketball kwako nta mikoro uziko n'ubushize bakinanga hano mu Rwanda nibyo ari byanze muri hoteli byabaye uko na hoteli bari babafunze ako se baskete kwae nkanje nta mikoro ako bagomba kuzakina na Angola banza amakipe y'ibihugu ya Uganda yose tugira ibyo champions league mu kanya dushimira igihozo supermarket ba mbere muri iki gihugu kuri supermarché ku bikoresho by'ibyo byose ikintu cyose washaka kijyanye na nihahiro yaba ibiribwa yaba imbuto yaba ibiryo byo mu bikopo nabyo birahari mwagane ni isoko mu yandi icyo mushaka cyose mwakihasanga nabonye amagare n'imodoka n'amamoto by'abana mbonamo amatapi mbonamo ibicuba bya kizungu mbonamo ibirahure by'ingeri zose byo kunywesha mbonamo indobo nini n'ibigega mbonamo ibikinisho by'abana amavarize y'ingendo mbonamo imbuto ibintu byose mbonamo za piscine bahaga mu bipangu zigahita ukayihagayika ba piscine mbonamo pubere nini zo muri za no kumuneza zindi zo muri za biro ntoya
nagiye mu gihozo mbonamo mashine zikora imigati ziponda izikora pizza za cappuccino mbonamo ibishyingiranwa abageni bakenera byose ukaza ugapakira ukabijyanira rimwe utagombye kujarajara igihozo marembo ya kimironko amasahana amaterimosa amasafuriya amaketoza amashuka amakuvure amayesuime bijyanye n'icyerekezo 2020 kombye by'igihe kiri imbere rwose mbonamo ibikoresho byose bakenera waba uri hoteli waba uri urugo waba uri resitora ukeneye frigo kuva kuno kugeza kuyajyamo tone ebyiri mashine zifura mashine ziyungurura amazi zikora sosiso izikora ji izoza amasahani ibyokezo amashyiga ya kicisha ibintu byose bikorana na gazi kandi barazigira gihozo muraba mbere ho marembo ya kiye kimironko buba kanye turaje tujya muri yes twagiye muri Champions League rero tureba n'ubutumwa ariko abantu bagiye bohereza muri rankanye turaje tuburebe Champions League rero jo barakomeje bageze ku munsi wa gatanu harabura match imwe ara makipe yara yakatishije ejo rero ku byagenze mu itsinda rya gatanu Dynamo Kiev yaje gutsindwa na Bayern 2-1 Barcelona inganya na Benfica ubusa ku busa aho ari kintu bavugaho aho ngaho rero aba ntabwo yatsinze kare papa icyo yatsinze baracyanga na Benfica iragitsinda baracyanga kuri iyi match kugira ngo ukuntu ibintu bihagaze muri iri tsinda Bayern yamaze kwikarifia n'amanota 15 na 15 Barca 7 na Benfica 5 bose bari mu mwenda w'ibitego 4 uri kubyumva kandi Benfica irakira Dynamo Kiev Barcelone umunsi wanyu Barcelone irajya kwa Bayern mu gihe Barcelone yatsindwa isho kwihemukira ikayisiga noneho n'umuntu Barcelone yanganya harije muzamukana kuri finale akagukubita Bayern yamusigada Barca kisabwa aha gutsinda Bayern icyo Barca isabwa kugira ngo ikomeze gutsinda Bayern mu gihe itayitsinda Benfica igatsinda Dynamo Kiev nubwo Barca yaba yanganyije bose baragira umunani kandi Benfica match ibanza yanyagiye Barcelone 3 ku busa kuri head to head Benfica yatije imbere kudatsinda Benfica yikuzeho abantu bashaka kubona Barcelone muri Europa League rwose ntibize kubatunga ya ubwo rero ni mu itsinda rya gatanu naho bakinye Villarreal yaje gutsindwa na Manchester United 2 ku busa haza Young Boys na Atlanta 3-3 ebana Atlanta bayigomboye igitego cy'agatatu ku munota wa nyuma ahubwo yo yagomboye kuko Young Boys yabatsinze igitego irangije itiba kubita n'ikindi Barca yagiye yasezerewe izatsindirwa cyangwa inganyirizi Barcelone kwa Bayern Benfica mu rugo izatsinda Dynamo rwose Barcelone ahangaye amahirwe n'amahirwe 90% Barcelone iri muri Europa League ubwo rero muri itsinda rya Mane yuho Manchester United yamaze kwikarifia amanota 10 yo yamaze kwikarifia Villarreal rero na Atlanta nabo ni ikibazo Villarreal ifite 7 Atlanta ifite 6 barahura match rero uzatsinda undi ni uzaherekeza Mane Atlanta yakoze ibara yanganyije ubusa ku busa undi Atlanta match ebyiri ziheruka yikozeho hakaza rero irindi tsinda rire na yaje gutsinda Salzburg igitego kimwe ku busa Sevilla itsinda Wolfsburg iringiri na kimwe ikipe ya mbere ni ya nyuma zose zagenda anga byose za 8 7 6 5 hakaza rero itsinda rya nyuma ririmo Chelsea arimo Chelsea yaje gutsinda Juventus ibitego 4 ku busa haza Malmo yaje kunganya na Zenit anga no kureba ngo ndo zazamuka ari uwa mbere kuko Chelsea ni itsinda match ya nyuma na Juve gatsinda match ya nyuma ubwo Chelsea nizakomeza ari ya mbere ano kureba ngo ninde ukomeza ari uwa mbere Chelsea ifite byinshi cyane na head to head Chelsea yanyagiye 4 ku busa kandi match ibanza yari yatsinzwe kimwe ku busa nyihabutse rero yabwo rero iyo niyo mikino yabaye yindi raza ku uyu munsi mu itsinda rya mbere Club Brugge iraza gukina na Leipzig ku isayine Manchester City ize gukina na Paris Saint-Germain ku isayine zuzuye aha ni mu itsinda rya mbere Manchester City dafite Kevin De Bruyne aho hari aha na urabona ko Manchester City na Paris Saint-Germain Club Brugge iri kumbeshya ifite amanota 4 na Leipzig ishobora kuyitimburira iwayo Leipzig ni ya nyuma ariko Leipzig ni ya nyuma irimo gushaka kureba nimba yabona umwanya wa Europa League ya mu itsinda rindi rero baza gukina rya kabiri Atletico Madrid Sayne Zuzuye Sayne Zuzuye Atletico Madrid Milan icyo yakora ni ukutuba kwirukanisha Atletico mu irushanwa kuko Porto ibirihe Porto ni ya kabiri ifite amanota 5
Atletico Madrid oya Liverpool ishobora gutsinda Porto. Liverpool uyo nta kintu wazuyibwira hariya ni fielding nuko ngo yikarifiye nta kintu wazuyibwira. Ahubwo Atletico Madrid niyo bikomeye kuko igomba gutsinda Milase kandi Atletico Madrid nta gifite uwitwa Philippe ndetse n'uwitwa Antoine Griezmann. Bose bafite amakarita y'umutuku. Arakina. Felix arahari. Griezmann ashaka gukina. Nagakina. Griezmann bari barekaramye muri UEFA ngo bareye ko bamukuriraho umukino umwe. UEFA irabwiye ati muvuge muvuyaho. Ntago ari bukini iyi match. Bafite rundi twa Philippe ne wabonye ikarita y'umutuku. Kuri match hari nayo nabonye uturuna cyane hagati. Eh, kuri match ya Liverpool nayo uribuka ko babonye nabwi ikarita y'umutuku. Ikibazo rero. Ubwo rero mu itsinda rya gatatu nabo baraza gukina. Besiktas iraza guhura na Ajax saa moya n'iminota 45 saa yine zuzuye Sporting ihure na Borussia Dortmund. Aha ngaha ni urucabana Ajax yaranagiye Dortmund na Sporting ni wasigaye birwanira. Besiktas ifite ubusa nta n'ikintu iharanira rwose. Ya nyuma. Ubwo rero mu itsinda rya kane nabo barakina. Dortmund iriko na Sporting baricana. Baheba kwa kandi bari buhure banganya n'amanota. Itsinda ni hiti zamuka. Itsinda ni yikomeye ku munsi wa nyuma. Itsinda rya kane rero Inter de Milan iraza guhura na Shakhtar Donetsk Samuel na 45 Sayine Sherif zegura na Real Madrid. Sherif nabonye kwa rugukanga diversaire. Na kwa rugukanga yabonye amanota 6 ya mbere. Irakira Real. Eh, irakira Real Madrid. Irakubisha. 6 mugiye Inter de Milan ya kabiri yari ndwi iraza kuba yakira Shakhtar Donetsk iyo nta gihindutse ari asanisiro rwose bagomba kuyihonda. Yunis League. Eh. Yese dushimira. Unayivuga nuko nabonye ku mukino wa Manchester bare batsinze mu 2 ikipe ya Villarreal. Ko nabonaga bakina neza utamenye ko ari ya Manchester twega tubona. Cyane rwose. Gusa habaye agashya. Ronaldo igitego yatsinze. Nukuvuga ngo ni ku nshuro ya gatatu mu mikino y'amatsinda atsinze igitego cy'insinzi mu minota 15 ya nyuma. Nawe ni umukinnyi w'abyuka no kuri Villarreal. Kandi ni nawe umukinnyi ari mu Bwongereza utsinze ibitego 5 mu mikino y'amatsinda. Nta wundi mukinnyi wabikora mu makipe yo mu Bwongereza. Hanabaye n'agashya abonye ko match yatangiye itekereweho iminota 7. Felix Bridge ya za mikoro zo mu matwi. Ntabwo yumvikanaga nabo muri VAR. Banamuzaniye na kakanuzana ko agashyiraho biranga asubira muri vestiaire arakaye anagendera ahindura mu bindi bishyashya arabona kugaruka. Byabasabye iminota 7 yose barimo kubikemura byanze. Dushimire Jadon Sancho na yatsinze igitego cye cya mbere muri Manchester United nyuma y'imyaka y'amezi. Dushimira super muri abataramu super muyoboye ku ikoresho by'isuku papier hygienique papier mouchoir serviette lingette essuie-tout isabune mu kajeri kandi karitere shani fura yoza amasahani imamodoka ikoropa kira kitu iranguza bitatu kukiranguza super muri abambere n'ubyo ujye kugura ikoresho cye cy'isuku kugira bane handitseho super uzabuhisemo neza cyane. Dushimira n'amavuta ya mowap yo kwisiga. Moi, wa jelly, moi, pollution. Ariko aramubonye wo bita gentil umuntware nawe yari yakubititse n'umurenge. Eh, kumbi. Yari yahiye. Yari yahiye. Moi, wa prero muyisiga n'amavuta akorerwa en Europe mu Bufaransa akarangurirwa muri New Hope muri Tedemir. Abantu bashaka kurangura moi, wa mukaba mwacuza igihe hino masoko yo mu gihugu muhamagara nimero 0781 73 42 42. Iyo ni Mowap. Dushimira abo bita Bricotech abubatsi mu kintu ari amatara bafunga ku nkuta no ku maplafu. Ahantu hakaba hakeka bizikubona ko ari mu gisirikare nyine ahantu hajyanye ubona ari nka dekorasiyo y'inzu cyane na cyane. Undi yakuraga 8,000 ariko sinzi ikintu biyeranje bano bataramo muri Bricotech bakayakura mu buri buri muntu atunge amatara meza. Bricotech ahantu baraza ahikura ni hakurya ya Tete Miracera. Badekora inzu zabo. Se wicaye muri salo ureba turi adutara hejuru. Eh, ubona inzu isa neza. Rwose. Abantu mukenera nko gukora ama diplia, mampura, amabanners, ku branding nko ku modoka ku nkuta ku imprima amakarite de visite ibintu byose abantu benshi bibazaho bikorerwa ariko ni muri Pamako munsi y'umurenge wa Nyarugenge ahantu handitse Pamako bubahwe. Yes, harandi makuru ya indi nkuru nuko uwitwa Mauricio Pochettino kujya muri Manchester United umuro y'iminsi byanze ahubwo nabonye Manchester United ngo yayimukiye kwitwa Ernesto Valverde. Pochettino reka bimushyiraho pressure abanze bareke yikonsantere n'ubundi azirukanwa muri Paris Saint Germain akora faux pas n'adatwara Champions League. N'adatwara Champions League azirukanwa. Dore rero Manchester United yahaye Michael Carrick yari igize na Juwa kuri match.
bamubwiye ko natsinda match ya Chelsea na Arsenal bazamurekera aka kazi kugeza sezirangiye. Chelsea zayitsindwa. Bayimbwa kwiye. Ya ubwo rero nuko ngo bihagaze. Aha ni hatari. Muri yes phone hirya City Plaza nabo baguha telefone iyo wakeneri yari yose ya Tecno ivuye ku ruganda bakaguha na garantie y'umwaka. Niba ari Tecno Pop 2 Plus, niba ari Phantom 9, niba ari Camon 12 Pro, niba ari Camon 12 Spark 4, puva ari gatatu n'izindi. Izo zose ziriyo. Garantie y'umwaka hirya City Plaza rigaragaza nditse yes phone. Ubaho iki? Europa League harya? Europa League uyu munsi hari match imwe iza kubihuza ikipe ya Napoli ndetse n'ikipe ya Spartak. Ariko ziri guturaza kuri match iryoshye ya Paris Saint-Germain na Man City. Manchester City. Kuko ni zimwe muri match itwereka ati nyamara aba bantu batwara igikombe. Ureba hakiri kare ugatangira kuvuga uti babikora. Ya ubwo ku butumwa ndabona uwitwa Harerimana John wari Kerry umbwira ati morning turabakurikiye aperi yacu mu bicu ati maniyu yanjye twizere ko yagarutse sera John mutoza haryo batamushaka yakagenda cyangwa atari ku rwego abafite abakinnyi Manchester City abakinnyi beza ariko mutoza ukabona ntari kubyaza umusaruro ni bimwe twavugaga nyine n'ubundi mutoza yatari ku rwego n'abakinnyi bajya hasi Ramishi na bafana mukura ati mukura ubahwe wane Meshi nkose uvuga ati mukura ni yabakurambe siwe bitarya papa kibizo bakibizo meza nasohoza cyane gira amatakere tumwihanganisha mu minsi ishize ngabajura hariya mu muteruye bakagitega bari bamwirengeje bajura nabona akigenda ufite inzozi zo kugira gute ubutumwa buri kugenda mbusoma ni bwinshi ba mu namo twereka ya baro bakinye zino norije naze guri 200,000 iyi ni igikombe cya Afrika bese nk'ibitenge ni nka Made in Cameroon witwa ya Karimye Pacifique ati naraye nabi cyane umufana wa Kadogo ndamuzi umufana yakayaka wa rayoni tumaze kubona ko Adele mutoza mwiza pe ibyo kino birasomeka cyane biragaragaza akaboko k'umutoza ikibazo hanze agira ni karite z'abakinnyi nibyo yavuga ngo hanze we abona zira abakinnyi batari ku rwego rw'amarushanwa nyafurika nyine uyu nawe ati ninde uzatsinda Adele koko imikino 40 we ntazabura umutoza uriya shampiyona n'ikindi kindi simpamya ko ino shampiyona itwara adatsinda ashaka no kuzagwa no ku muntu utanakeka uyu nawe mutaramu wo muri aba muri tennis iri kuramu munsi mamu atishabe gushinyagurira ngo urumureyo twajyaga turi bona kuri fantastic dosire ati nsoro ntacyo tumushinje rwose twatsinzwe twizize tagomba kumenya kwambara bijyanisha na ekipe titi masudi naramutse nitware naramutse neza ubutubwire ziriya ngazari zibyo imbwa zirabira zirera ayimbo se iki gikombe ukimperekaga bukanizi yusi nk'umunyamakuru w'umuvube wasezo wadutemeze kabisa ikipe yacu yatsinzwe none ngo ntacyo ashinje umutoza kwera Masudi yaje yambaye amabara ya Kiyovu nkaho atazi ikipe atoza unarebye hejuru uko yari yambaye ipantaro y'umweru n'akantu k'icyatsi gashati ntiwabwira abantu umuntu utabonye ko Sanogo yarakuye kubanzamo koko kandi yari ari ku kibuga ahubwo nyegeye kwibaza ukuntu Sanogo yarakaniye uriya mukino yaranababaye yashaka reka match nk'iri urigaragaza abantu bose bakubafana ukabura urabemeje bajye bakwibagirwa ariko Sanogo ni musanze nigeze kubona kina neza ariyo yakiniyeyo yego wenda ntari ku rwego rwa Onana ariko niwe uri hafi aho mu bijyanye n'ubusatirizi wakagombye kujyamo kurusha kakana ngo kavuza mu kimuri ukamwe karekare kurusha uyu nguyu Romaga yababaye yararira yababaye cyane karera mutarimo kuri BDA na Divoire na kandi ziyuzi nizo mpuwe z'umuntu niwe atumye reyo itsinda muvandimwe yamwibeshyeho ndetse na Romanga utabasha gufunga na baro Romanga ntazi no kubyiga abadefensi karera ndamusoje ari ahantu twahuriraga ngo nuwahe karera kuri BTN abyo umuntu arimo avugira ku nago munsi rwose ngire bamakuru kuri BTN sha nago njye kanizo seri yari yimise yari yimise kanizo seri analyse ya Gilbert ati iri kuri Masudi style ye iri weak cyane bimwe yakinaga
hari Piero na Savio ntabwo yabikora kuri aba bakinyi afite Preze na Kevin na Isaac rwose ntabwo ntacyagendaga ejo hagati Masudi ibintu byo kuju ntabwo bibonye neza uyo urebaga nuze ibintu byo kujugunya imipira ngo bavuduke ntakigenda Appel Bravo twaremeye yaturushije hose voilà uvuze neza cyane iyo uruhande rumwe urushyiraho mutatu na Iranzi Yusefu akamubanza hagati niko yavugaga le matatu yakuruka kuri macanka ziriya matatu aracenga n'ibyatsi ndumva bwa rutumwe bwa rumurebe niba nabona mubundi mufite aho ngaho tugende tugana ku musozo Kerema nawe yumiwe ngo yifashe mupfubye Kerema wacu hano Ine matche itsinzi yabonetse ku iki itsinzi yabonetse ku ikipe imwe nta ukabona ko ari ibintu byoroshye Swatase nabo aributse abantu bakenera ubwishingizi bw'inyabiziga by'inzu cyangwa undi mutungo ko mwajya kubufata bakabaha bafatanyije na Beka Insurance Company hari Swatase ni munsi ya gare yo mu mujyi downtown ona yumanutse kuri gare uhitura n'umuhanda uva nkaho gereza yahoze Hawa akomeza ucuri kugana ku muhima urebe inzu nyubako iraho niyo Swatase ikoreramo mu gihe ishari nabo bakwibutsa ko bafite computer nabo baki nabo njye abacuruzi baba bapakenera hari buri version ya kabiri ya IBM hari machine zabugenewe ijyamo nazo nabo zibonye kuri ishari konto zikenera ruguru inkuru nziza ku muryango banze murebe ku butumwa ariko kuri telefone irafunguye namwe mu mwarebye match abare ya mwihangane muhamagare muvuge se ikipe yanyu mwabonye yazizi ariko burye ututubonye ni kuvuga ngo ufite Breze nkuko nababwiraga ukafite Kevin ufite Onana na Yusef ukafite Isaac wavuye Bugande ukabura umukino ufite Mackenzie ku ruhande rumwe nka Breze ukurikije ko nakina wa mu defense rw'umuhanga ari mu defense rw'umuri w'umuhanga ni Crema rega bose ndabara muraxe bombi n'abahanga yaba Crema yaba abantu bakabura passenye za zikuruwaza bintu byubakitse akabura igitego cyabazwe tunasuza cyane muri umuntu ashaka clever uramuzi boss hano kuri Kaviko niyo mukuru burya wi kuri Kaviko turi kukumva ninde nitaro mu hano kakiro ndatubishije da peri nakoze umuti urumusaza reguba wabigaragaje niklagaz mukura na yetu batukuri inyuma bavumba hariya ni tereti ya mahindura tugomba kuyazamura nayo ariko mahindura reka no mba bwize n'ukuri iya peri yigize ukuntu ikipe izayikubita bwa mbere irazwe ntibikiri ibanga na mahindura none nta yindi genda zicijemo amaso mbona nta yindi ifite ubwo bushobozi abitwa ba mukongotya azakubita ishoti bari abana ba peri batembagare Oya mahindura yo kuyahindura kuri reyoni za polisi na za esikigali ariko ndo ndayirwaye ruturu ibintu yankoze ibintu yankoreye ruturu ndayirwaye nishaka ive mu mibare y'igikombe hakiri kare kandi n'ubundi tugiye koza kugaruka sasa alo krame neza mutera neza cyane kuri siti radio 88 akadomo gatatu Epi yara ya bikoze cyane felicitation ni buru wayo urinde wowe ngewe yandi se buri kinyamigina kahawe kinyamigina ukabufana afana epi yara ya okay muri karongi kunda cyane muri abantu bagabo cyane nari mpafite umusheri ariko nta kimpamagara ariko se bimeze bite kuseka ariko karongi bimeze bite byaragiye atakiguhamagara kandi yakwemereye ko itaha ari ubusa kandi numva na Appel ejo yagombaga kumpa intsinzi sinzi uko byagenze none ngomba ku intsinzi hari igihe umuntu azifatirana mu kajagari ngaho ngaho mu byishimo ukayita pfuna arashaka kuza ko kwitaba ze kugerageza burasanga yari yaraye ashaka ko yaraye afashe abandi bantu kuri phone tugende tugana ku musozo ko dash ndabona yahageze where are you kuri telephone murihe ah wese
mugihe ataraza nyirango ibitego bine Chelsea yarayitsinze Juventus nijoro niyo ntsinzwe iremereye ya Juventus igize mu rushanwa yo kumugane w'uburayi kuva 2004 iremereye niyo ntsinzwe niko kunyagirwa kubaye kuri Juve kuva 2004 mu rushanwa yo kumugane w'uburayi yari taratsindwa ibitego bine ku busa ibitego bigeze kuri bine ku busa Allo umuntu wa nyuma cyangwa umubanziriza Allo Oui Naramutse muramira Muramutse neza Ego Ndabemera twabakurikiye hano ikinyinya muri bande Yedone Okay ufana Leo sport twaraye tubabaye cyane Nihanga Nakundi mwazize iki Twazize kwitwara nabi hari aho twazize ikinyabupfura gice I don't know what to say. Hello. Hello. I'm going to say. None se kucyari wo bifite ikibazo bo batagifite urumva ahubwo atari baba ndi byo bita kumvirana Oya mu byukureka mu bwizo kore Wowe nyine uri kumvirana twe nta kibazo dufitanye wikituzanamo nibo byifite mutwe wawe kigumane Oya ujuga banye bino byo Nyine ndikukubwira wenda kubwira ngo twe nta kibazo dufite hari wigeze wumva afite akubwira ko afite ikibazo twe dufite debat turayikora hari gihe duhuza ntubundi ntiduhuze n'uburenganzira bwacu kandi twe ntacyo bidutwaye tubanye neza Wowe rero wikumvirana duhe igitekerezo kikureba ubwo uyu ntabwo twatuma ari we wa nyuma turakira undi uyu umva ni umutera mwako undi uri tayari kutubwira kuri iyi match ari hehe football ni deba nuko atarajya ahantu abantu barimo kunonoho nko kurigara cyangwa ngajyara muri stade arebe cyo nyurugeze muri karitsa abanyamakuru barimo ukareba deba ibihari cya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 cy
wenda vuga ati ndakwica ati ndagutera bine unda ati genda ati ndaje ngucurike allo muramira wi uwo muntu se uje uwasuna tibe bameze nk'inge kuba wamuye kandi ati nk'iyagate wanza ariko uwo muntu ashobora kuba atajyanywa burake yandoga ya burake biya ntagajya nyine nyana na gazi deba abantu bagira umunabi n'abatanywa bro oya sporo ahubwo ntarumva hari fabu ujya wumva ikiganiro cya hari ya televiziyo ni tujye twumva kuri kwerere reka tugomba gukora ibintu byose sa 12 ari yo kitangwa iki cyane azumva yitwa radio futu umuntu arazaga ewa ibitekerezo byawe akabihindura zero undi nawe akaza yakaniye uzayumva iba mu masa 12 ubu ni umureyi ubwo ari kugahinda kadanja namwumvise ntabwo tuzigera duhuza rega muri siporo umukura amwe azabona ko yibwe wa mugani wa voisine undavuga ati bamaze undi ati nta kibazo ati sibyo kirango rega umuntu wese aba yemera ku ruhande ntabwo ari science exact kandi umuntu akagerageza gutsimbarara ku bitekerezo bye ahubwo uwo mufana turamukira nawe mu mafana umufana w'imfu barabonetse ejo ejo ni dukora urutonde rw'imfube mu mpande zose tuzamukubita mugo sawa ko tuzayikora ejo liste y'imfube sibyo na sawa sawa hanyuma dusoza mwabonye ko hari ibinyamakuru byakoresheje inkuru ya Benjamin Mendy bigashyiraho amafoto ya Flora Mendy ndetse na Edouard Mendy kugeza ubu rero igitangazamakuru cyitwa AFP n'ibiro ntaramakuru by'abafaransa bo bamaze kwandikira Edouard Mendy bamusaba imbabazi kuba barakoresheje ifoto ye mu nkuru ya Benjamin Mendy baramwitiranyije nuko ajya ku bantu bitiranwa Edouard ni umuzamu wa Chelsea bavuze rero inkuru y'umukinnyi wa Man City imbeho yo mu birunga batumva imvune yo kuzamuka imisozi ya za Rebero n'ahandi imvura iba ari ku mugongo izuba ritaboroheye rwa ruhu rw'urukwavu rwisasira batanu aha rwisasiraga magana bacibwa intege na byinshi ariko nk'umusirikare wese uri ku rugamba urwana kugeza ku gitonyanga cya nyuma cy'amaraso ye ntibarekuye ahubwo baranamije kuko bari barajwe ishinga no kubohoza u Rwanda rwari mu icuraburindi FPR inkotanyi n'ingabo zayo zitwaga APR zatangiye urugamba rwo kubohoza igihugu mu 1990
rusozwa muri Nyakanga 1994. Muri ibyo bizazane byose ya mateka agira abanyarwanda batsinze mu 1993 izi ngabo zashyize ikipe y'umupira w'amaguru bayita APRFC nyuma y'uru rugamba rwo kubohora igihugu n'amahoro amaze kuboneka agarutse mu rwa Gasabo ingabo zaje guhinduka RDF ariko ikipe igumana izina rya APRFC ribibutse ibihe banyuzemo ni ikipe ifashwa n'ingabo z'igihugu akaba ari ikipe ifite abafana benshi ariko hari abayibona mu ishusho rya gisirikare kuruta iya rubanda APRFC cyangwa gitinyiro nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu nk'uko bakunze kuyita izwi mu mwambaro w'umweru n'umukara imaze kwegukana ibikombe bya shampiyona 19 iby'amahoro 8 na 3 bya Sekafa Kagame Cup. Duhindure gato reka nkujyane mu rukari bwami ndavuga Inyanza nk'umubyeyi wibarutse umuhungu ikambera impundari zose bati ni yonkwe nasubireyo nta mahwa niyo yari intero mu banyarwanda by'umwihariko Nyanza ya Butare mu majyepfo y'u Rwanda mu 1968 ubwo Gikundiro yashingwaga ikipe bakunze kwita iy'Imana ifite abafana benshi mu gihugu ndavuga Rayon Sports bakunda burya no gutebya ngo nta wayihemukira ngo bimugwa amahoro ifite ibikombe 9 bya shampiyona iby'amahoro 9 na kimwe cya Sekafa Kagame Cup. Igihumbi 1986 yavuye Inyanza izi Kigali yaje gusubira Inyanza muri 2012 ariko nabwo ntiyahatinze kuko yigarukiye mu murwa ngo na Yesu naza azahera mu murwa. Ubundi mu muco nyarwanda ni byiza kubaha abakuruta bigaragaza uburere n'indangagaciro za Kinyarwanda gusa ruhaga igira ibyayo bitabaye umupira w'amaguru APRFC yakubashyiriye siporo nka mukuru wayo kuko yashinzwe mbereho y'imyaka 25 mbere y'ishingwa ry'ikipe y'ingabo z'igihugu. Kose nanone twirengagiza umutekano baducungira ibitambo batanga basigasira ubusugire bw'igihugu ibyabo byose biba biri kuri gahunda ndavuga ingabo z'igihugu ikipe yazo yagakandagiye mu kibuga ubundi abo bahanganye bakabareka bagatsinda ariko kuko ari ruhago bagomba guhangana bakisobanura. Ihangana rya APRFC na Rayon Sports rishingiye ku kuba imwe ari ikipe ikunzwe n'abanyarwanda benshi kandi maze igishinzwe abakunzi bayo bayifiteho ijambo kandi babona n'uburyo bwo kwitera inkunga ni mu gihe indi ifatwa mu ishusho ya gisirikare kuko ifashwa 100% na Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu MINADEF ku buryo n'umukunzi wayo kwitera inkunga bimugora. Harabura amasaha make cyane rukambikana hagati y'aya makipe abiri y'amakeba hano mu Rwanda APRFC na Rayon Sports ni umukino ushobora kwirukanisha umutoza mu gihe undi abarimo asingizwa. Ni umukino w'umunsi wa 4 wa shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda umwaka w'imikino 2021-2022. Uyu mukino uraba kuri uyu wa kabiri tariki ya 23 Gushyingo saa 9 kuri Stade Regional Nyamirambo. Ni umukino w'amakipe yombi agiye gukina APRFC iri ku mwanya wa 46 n'ikirarane cy'umukino imikino ibiri yose yakinnye yarayitsinze yinjiza ibitego 5 itsindwa igitego kimwe. Rayon Sports iri ku mwanya wa 27 mu mikino 3 yatsinze 2 inganya 1 itsinda ibitego 6 yinjizwa 3. AS Kigali niyo iyoboye urutonde rwa shampiyona n'amanota 9. Ni umukino ujya kuba utapfa kuvuga ngo iyi kipe ni yitsinda kuko akenshi usanga ikipe isa n'iri mu bihe bitoroshye ari yitsinda uyu mukino. Amakipe yombi agiye gukina uyu mukino nta n'imwe ifite ikibazo cy'imvune gikomeye kuko urebye APRFC zaba yakiriye uyu mukino abakinnyi bayo bari bamaze igihe mu mvune batangiye imyitozo ndetse bashobora no gukinishwa. Abarimo Byiringiro Rag wakinnye imikino imwe n'imwe ya Gishuti Jacques Tuyisenge na Mugisha Bonne nabo batangiye imyitozo. Rayon Sports nayo urebye abakinnyi hafi ya bose barahari uretse umunya Maroc Ayub ufite ikibazo cy'imvune ariko nawe yatangiye imyitozo.
umukino uheruka guhuza amakipe yombi wabaye tariki ya 16 Kamena 2021 mu mukino wa shampiyona umwaka w'imikino 2020-2021. APRFC yatsinze Rayon Sports igitego kimwe ku busa cya Ishimwe Anicet wari winjiye mu kibuga asimbura mu minota ya nyuma. Ni umukino wabereye kuri stade ya Bugesera. Byose birashoboka kuko umuntu uri gutegura shampiyona akaba atakina ku ruhande rumwe bari avantage kuko aba yarwunze, ku rundi ruhande bazize avantage kuba batakina buba wakina, urumva ko ni ibintu bibiri, bafite avantage kuba bafite abakinnyi baruwe ariko akaba na disavantage kuko hari ikintu kimwe baba babuze kiba kitabaye murenze. APR ni ikipe nziza ariko muri rusange ntabwo nkunda kuvuga kuri Bugesera. Aya makipe amaze guhura inshuro 92, ni inshuro 93 nyuma y'imyaka 53 Rayon Sports ishinzwe na 28 APRFC ishinzwe bagiye guhura. Mu gihumbi kimwe 1968 imyaka 53 irashize ikipe ya Rayon Sports ishinzwe yashingiwe i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda, ikaba ari ikipe y'ubukombe ifite abafana benshi mu gihugu. Imaze kwegukana ibikombe 9 bya shampiyona, aho icyo iheruka yagitwaye mu mwaka w'imikino 2018-2019. Ifite kandi ibikombe 9 by'amahoro na kimwe cya Sekava Kagame Cup. APRFC ikipe y'ingabo z'igihugu yashinzwe mu gihumbi kimwe 1993, imyaka 28 irashize ikipe ishingiwe ku murindi wa Byumba. Igitekerezo cyo kuyishinga cyazanywe n'ingabo za APR, Armed Patriotique Rwandaise, ubu zahindutse RDF, zari izishyaka FPR Inkotanyi. Icyo gihe zari ku rugamba rwo kubohora igihugu. Ubu iyi kipe ni ifite ibikombe byinshi bya shampiyona, aho ifite ibikombe 19, bibiri biheruka bitwaye idatsinzwe umukino n'umwe. Ifite kandi ibikombe 8 by'amahoro na 3 bya Sekafa Kagame Cup. Umukino uhuza aya makipe uretse ihangana ry'abakinnyi n'abatoza mu kibuga, usanga n'abafana baba bawukaniye kuruta abakinnyi babihemberwa. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ujya gukubita Rayon Sports n'umugore wacu mukura n'umuyede Kiyovu n'umuweyi wacu. Rayon Sports nayo irabizi ko umwana arira niyumve nyina, ni umwe aho umwana ageze nyina arira akarira nyina niyumve. Iyo turashwanyaguza turashaka ibitego bitatu ku busa, bine waba yiye mukeka, ni ukubita umugore inkoni nyinshi n'ikosa. Kubita umugore inkoni nyinshi n'ikosa, turashaka ibitego bine turayitsinda ntabwo badufite. Oya bimeze mite banzire kiri kiri, wabonye umukinnyi wacu urutse n'igitego APR muri wacu mwanya cyane ntambwe irya sima akabikarimenya gujya bavuga ngo uteke utazi kandi bazi guterekera. Wabyumvise, twebwe icyo dushaka ni ishema ry'abafana n'abanyarwanda twese, icyo nzi ko bano batwite babyinye kare imbere y'umuziki, mabaye kugira imbere y'umuziki. Twebwe ntitukivuga amagambo ameze nk'abagombuzi, twe turagomba ntabwo tugonga. Imatsi yarangiye kuva mu gihumbi kimwe 1995 APRFC na Rayon Sports zimaze guhura inshuro 92, harimo imikino ya shampiyona, igikombe cy'amahoro n'andi marushanwa. Ni amakipe utapfa kumva yakinnye umukino wa gishuti. Izi nshuro zose APRFC niyo yatsinze imikino myinshi, kuko yatsinzemo imikino 40, Rayon Sports na 29 banganya 23. Muri izi nshuro kandi APRFC niyo yatsinze ibitego byinshi mu izamu rya Rayon Sports, kuko mu bitego 250 bimaze kuboneka muri iyi mikino APRFC yinjije ibitego 130 naho Rayon Sports yinjiza 120 mu izamu rya APRFC. Si kenshi uzasanga aya makipe imwe yatsinze indi mikino ibiri ikurikiranye, gusa APRFC niyo yabigezeho bwa mbere shampiyona y'umwaka w'imikino 2005-2006 tariki ya 23 Ukwakira 2006 ubwo yatsindaga Rayon Sports 3-0, ikaza kuyisubira tariki ya mbere Gashyantare 2007 iyitsinda 1-0 mu mukino wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda FERWAFA ryari rimaze ryemewe na FIFA. Rayon Sports yatsinze kabiri APRFC kikurikiranya mu mwaka w'imikino wa 2015-2016 ubwo yatsindaga ibitego 4-0 hari tariki ya 3 Gicurasi 2016 muri shampiyona. Igisubira ku mukino w'igikombe cy'amahoro tariki ya 4 Nyakanga 2016 yitsinda 1-0. Rayon Sports niyo ifite agahigo ko gutsinda uyu mukino ibitego byinshi, aho imaze kuyitsinda inshuro ebyiri ibitego 5-2. Bwa mbere byari tariki ya 3 Ugushyingo igihumbi kimwe 1996, umukino wari wateguwe n'icyahoze ari Kaminuza y'u Rwanda NUR mu rwego rwo gukusanya amafaranga yo gusana ibyangiritse kubera inkongi y'umuriro muri iyi kaminuza. Indi nshuro APR yatsinzwe na Rayon Sports 5-2 ni tariki ya 26 Ukwakira igihumbi kimwe 1997 mu mukino wo gushyikiriza Rayon Sports igikombe cya shampiyona yari yegukanye.
Muri 2007 ni wo mwaka ya makipe yahuye inshuro nyinshi kuko yahuye inshuro eshanu. APR FC yatsinzemo ebyiri hari tariki ya 21 Mutarama 2017 muri shampiyona itsinda kimwe ku busa. Yongera tariki ya mbere Gashyantare 2017 mu mukino w'igikombe cy'intwari. Rayon Sports nayo yatsinzemo ebyiri tariki ya 16 Nzeri 2017 igitsinda kimwe ku busa mu rushanwa ry'agaciro cyatsinzwe na Rutanga Eric na tariki ya 23 Nzeri 2017 mu mukino w'igikombe kiruta ibindi mu gihugu Super Cup batsinzemo bibiri ku busa. Aya makipe akaba yaranganyije umukino wa shampiyona wabaye tariki ya 25 Gicurasi 2017 igitego kimwe kuri kimwe. Ibi byahise bikuragaye guko muri 2014 ubwo aya makipe yahuragamo inshuro enye APR itsindamo ebyiri na Rayon Sports itsindamo imwe banganya imwe. Jimmy Gatete niwe rutahizamu watsinze ibitego byinshi muri uyu mukino dore ko yakiniye amakipe yombi. Yatsinze ibitego 8 aho buri kipe yayitsindiye ibitego 4. Masudi Juma utoza Rayon Sports kuri ubu ngubu na Issa Bigirimana wakiniye APR FC ubu akaba nta kipe afite nibo batsindiye APR FC ibitego byinshi aho buri umwe yatsindiye ibitego 5 kuri uyu mukino. Sina Jerome wakinaga Rayon Sports yatsinze ibitego 6 muri uyu mukino. Nizigimana Karimu Makenzi, Iranzi Jean-Claude, Sekamana Maxime, Bashunga Abuba Mitima Isaac na Mushimiyimana Mohamed ubu bakinira Rayon Sports nibo baze bakinira APR FC bari muri Rayon Sports. Manishimwe Jabe, Bizimana Yannick bakunze kwita umwana w'ifi n'inkoko na Mugisha Gilbert ni abakinnyi ba APR FC ariko bahoze bakinira Rayon Sports. Ndetse aba bagikina muri aya makipe hari n'abandi bayavuyemo bakina ahandi ariko bayakiniye yombi nka Usengimana Faustin, Ndeshimi Eric Bakame, Bizimana Jihad, Niyonzima Haruna, Irambo na Masudi Juma ubu ni umutoza Rwatubya Abdu, Nova Bayama, Yannick Mukunzi, Eric Tuyishime Kongore, Shuti Dominico Savio, Ngabo Albert, Sengiyumva Mustafa, Jano Witakenge, Yitabye Imana, Bogota Kamana Labama, Kimenye Yive, Rugwiro Herve, Shimimana Amuran, Nizeyimana Miraf, Rutanga Eric, Fadi Ndayisenga, Muganza Isaac, Manishimwe Emmanuel, Manzi Thierry, Niyonzima Olivier Sef, Mutsinzi Ange Jimmy, Bukuru Christophe n'abandi. Davis Kasirye umugande wakinira Rayon Sports mu mwaka w'imikino wa 2015-2016 niwe wabashije gutsinda ibitego 3 mu mukino umwe uhuza aya makipe bizwi nka hat-trick. Ibi yabikoze tariki ya 3 Gicurasi 2016 mu mukino wa shampiyona ubwo Rayon Sports yanyagiraga APR FC 4 ku busa. Umutoza washoboye gutoza imikino myinshi hagati y'aba bakeba ni Raoul Shungu watozaga Rayon Sports. Yabashije gutoza imikino 16 yahuzaga aya makipe abasha gutsinda 7 atsindwa 4 anganya 5. APR FC na Rayon Sports zigiye gukina uyu mukino zose zifite abatoza bagiye gutoza uyu mukino barawutsinze inshuro 2. APR FC ifite umunyamaroka Adil Mohamed Elad winje muri iyi kipe muri Nyakanga 2019 akaba yaratoje imikino 2 ya shampiyona yahuje aya makipe. Umwe wabaye mu kuboza 2019 yawutsinze 2 ku busa undi wabaye muri Kamena 2021 utsinda 1 ku busa. Rayon Sports kandi ifite umutoza Masudi Juma Irambona nawe watsinze uyu mukino inshuro 2. Uwa mbere yawutsinze muri Gicurasi 2016 hari muri shampiyona atsinda 4 ku busa undi awutsinda muri Nyakanga 1 ku busa hari ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro cya 2016.